tubahaye ikaze abantu bose baje guterana natwe. Ndatekereza yuko tumaze kumenyana cyangwa tuziranye, ariko n'abo tutaziranye turaza kumenyana nyuma y'amateraniro. Iyo dusoje tujya tugira gutya tugashyiraho video tukaganira, tugasangira na ka cyayi ku baba bagafite hafi aho, tukanibwirana. Rero Imana ibaho umugisha kandi Imana ishimwe ko yadushoboje twese kuza guterana. Hari n'amaze iminsi wenda baterana nanjye ntahari. Rero mwese tubahaye ikaze. Tumaze iminsi twiga inyigisho yacu dukora Bible study ishingiye kuri topics. Twatangiye kuri step ya mbere twifashishije imfashanyigisho yitwa ubugingo bushya muri Kristo cyangwa se New Life in Christ. Ikaba ifite steps 13 unda kuzicamo kenshi kugira ngo twumve aho tuva naho tujya. Step ya mbere yiga ku bijyanye n'agakiza, salvation, ikubiye mu cyanditswe kiri mu Befesi ibice 2:8 kugeza ku 9. Kawufashe mu mutwe. Ya kabiri ivuga kuri security and assurance of salvation, ngo secure cyangwa se urarinzwe. Ikubiye twafashe umurongo uri muri Yohana ibice 10:28 kugeza kwa 29. Hanyuma step ya gatatu nibagirwa muraza kunyibutsa, ivuga ubutsinzi cyangwa se kunesha. Twabonyemo abanzi batatu b'umuntu, isi, satani, kamere cyangwa se umubiri. Twabonye ko iri murongo wo gufata mu mutwe uri muri Yohana wa mbere igice 9. Hanyuma umwami wa byose cyangwa se Lord of all, twabonye ku bwami bwa Yesu Kristo, ko uyu muntu wakiriye Yesu Kristo ahaguruka ku ntebe y'ubwami bw'ubugingo bwe, Yesu akaba ari we wicara. Twabonye rero ko umurongo wo gufata mu mutwe muri step ya 4 ni Abagalati ibice 2:20. Step ya 5 ivuga kubaho mu mwuka. Ikunda kungora kuri kuri murongo wo gufata mu mutwe, ariko numva ko no ba mbere ibice 12:13 ava mu mwuka umwe nimo twese twabatirijwe kuba umubiri umwe. Twabonye iby'umwuka wera nubwo atuye muri twebwe, ndetse n'umurimo akoramo n'ibindi bitandukanye bijyanye n'umwuka wera. Twabonye kuri step ya 5. Step ya 6 twabonyeho uko Imana ivugana natwe. Tubona ko Imana bese ivugana natwe binyuze mu byanditswe byera. Mu by'ukuri twabonyeho authority of the scripture. Tubona yuko ibyanditswe byera ari byo byonyine bidashobora kwibeshya kandi bidakeneye inyunganizi, ko ibindi byose bigomba kuza bishingiye kuri ibyanditswe byera. Kuva kuri step ndumva nk'iya 6 iri kuva kuri step nk'iya 4 iri online. Turayifata tukabishyira no kuri YouTube kugira ngo umuntu amishinze azabone uko akomeza ubutaha, kuko byinshi biregeranye. Step ya 7 ivuga ku kuvugana n'Imana, talking with God, uko twe tuvugana n'Imana. Twabonye ko tuvugana n'Imana binyuze mu gusenga. Step ya 8 ivuga meeting with God every day, uhura n'Imana buri munsi. Twabonyemo uburyo umuntu agira umwanya wihariye wo gusabana n'Imana. Step ya 6 ntago nababwiye cyanditswe twavuzemo. Twafashe Timoteyo wa 2 ibice 3:16 avuga ko byanditswe byose byametswe n'Imana n'ibindi. Twafashe mu mutwe. Hanyuma step ya 7 kuvugana n'Imana, twabonyemo Filipi ibice 4:6 avuga ko uburyo bwo gusenga. Kandi ndasaba rwose umuntu unanirwa kwinjira online ntampamagare, kubera ko iyo amamagaye atuma network yanjye ivaho. Hari igihe umuntu agerageza kwinjira bikamunanira. Unfortunately turababwira abo bose barimo ntago bakeneye kubyumva. Ariko nkomeje, twabonye kuri step ya 8 twabonyemo guhura n'Imana buri munsi, kwari gusetting umwanya wo kubonana n'Imana, devotion time. Twabonyemo ibintu byinshi, gusenga n'ibyanditswe byera, ariko sinibuka step twize ku ya 8. Step ya 8 abantu babyibuka twizemo, twafashe uhe murongo mu mutwe ra? Twafashe uriya wasimbuye Mose, Yosuwa igice cya mbere murongo wa 8 avuga ngo ibiri muri iki gitabo cy'amategeko ntukarorere kubamisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubizirikana ku manywa na nijoro n'ibindi. Ndumva ari byo twafashe. Itorero murongo step ya 9 niyo tumazeho iminsi. Nanone twabonye ngo itorero ryanjye, twabonye ko iyongeye ari Kristo. Yavuze ko azubaka itorero rye, ko Kristo ari we wenyine ufite itorero kandi niwe mutwe waryo. Twabonyeho byinshi. Twafashe icyanditswe mu mutwe kiri mu Baheburayo ibice 10. Ninde wamfasha? Step ya 9 twabonye ko icyanditswe kiri hehe twafashe mu mutwe. Hari abantu twari kumwe.
not easy, nageze aho mbyibagirwa. Ariko nanakireba kuko n'ubundi turimo turamanuka tugenda. Step ya 9 ivuga Abaheburayo 10:24-25. Nitwirengagize guterana kwera ku minsi yegereza ariko turushaho guterana, ndabiparaphrasing mwihanga. Step ya 10 twabonye kuguhamya Kristo. Guhamya Kristo twabonyemo ibintu byinshi bw'uburyo bwo guhamya Kristo, mu buryo bw'ivugabutumwa, mu buryo bwo gutanga ubuhamya. Tubonamo inshingano ikomeye, Great Commission Kristo yadusigiye, iri muri Yohana ibice 28, umurongo wa 18 kugeza kuri 20. Ugende mu mahanga yose mubwirize ubutumwa bwiza, abaremwe bose mubigishe gukora ibyo nababwiye byose. Nabyo ndabiparaphrasing mu mbabarire. Twabonyemo n'uburyo bwo gukora ivugabutumwa. So ndumva rero niba nta kindi, uyu munsi twajya kuri step ya 11 ivuga kuri umubatizo n'igaburo ryera. Ariko hari ikibazo ku byamanjije, twakivugaho noneho tugakomeza. Ashira amasegonda 2 nta muntu uravuga, ntamenya ko ntacyo. 1, 2. Okay, dukomeze rero tujye kuri step ya 11. Hari ikibazo? Numva ko izi topics zose zirimo hari byiza kuzikavaringa, nubwo tumaze kugera ku bindi bintu bitari fundamental nk'ibyambere twatangiriyeho, ariko kutagira right understanding kuri ibi ngibi nabyo ni ikibazo gikomeye cyane, ku buryo nk'abavuga butumwa, nk'abantu duhuriye mu muryango w'ivuga butumwa, ndetse nk'abizera, ndetse nk'abigisha n'abandi, tugomba kugira right understanding ishingiye ku byanditswe kuri buri topic byibuze muri izi 13 ba designing. Hari akantu ubundi bateganya kuri ntuze ya 10, kuri step ya 10 mwakoze ejo, naje bamwe bagiye, kavuga ku buryo ushobora gukora ivugabutumwa ariko mugereka wa 6. Uburyo bwo kuvuga ubutumwa, nibaza se navuga ubutumwa gute, navuga iki? Icyo ni ikintu rero cy'ingenzi. Ku bafite iyi Bible study material bose, mwaza kureba kuri appendix mugereka wa 6, akwereka uburyo ushobora gukoresha. Hari agatabo ka Campus pour Christ kitwa amagambo ane y'ingenzi, ariko nako urabona ko babyita 4 spiritual laws, ibintu byibuze bintu ugomba kubwiriza umuntu. Ndumva twarabirebyeho ejo bundi. Iyo wenda utarafata aya magambo arimo kugaragariza umuntu umugambi w'Imana imufiteho, uko umuntu yatandukanye n'Imana, ubwo Kristo yatuzaniye agakiza, nuko tugomba kwakira Kristo. Ntabwo ubutumwa bwiza ari buri kintu cyose kiri muri Bibiliya. Muri Bibiliya harimo philosophy, harimo histoire, harimo chimie, harimo geography, harimo ibintu byose bishoboka, harimo astronomy. Ntabwo ikintu cyose kiri muri Bibiliya ari ubutumwa bwiza. Rero nkuko twabibonye twiga sinibuka icyanditswe twarebagaho, twabonye ko ubutumwa bwiza ari ubuvuga Kristo, nkuko Paulo yabivuze mu Baroma igice cya 1 umurongo wa 1, avuga ko ubutumwa bwiza bubwiriza Kristo wabyawe mu buryo bw'umubiri na Dawidi, akerekanwa n'ubushobozi ko ari umwana w'Imana binyuze mu kuzuka kwe. So rero bitavuga Kristo ntabwo bari gospel. Iyo ugiye ukabwira umuntu ngo kuko umwami Imana azantabara, nicyo gituma ntamwara, nicyo gituma nkomera nkamera nk'urutare, uwo muntu umusanze ari umunyabyaha, yego ubumuhaye motivation, ariko n'ubundi asigara akiri umunyabyaha kandi akazarimbuka. Ikintu cyonyine gishobora gutuma umuntu avuka nuko amenya Kristo, akamwakira nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, akamenya urupfu rwa Kristo ko yapfiriye ibyaha bye, hanyuma akamwizera. Ntago ari ukujya mu bindi bintu biri muri Bibiliya bidatanga agakiza. So it was a bit of background, katujye kuri ku ntambwe ya 10 niba twese ariko tubyumva. Intambwe ya 10 rero tugezeho, nkuko mubizi turasoma ibibazo bihari, noneho tuze kubisubiza dukurikije uko tubibona, uko tubyumva. Hanyuma muri iyi nyigisho tugezeho iri designed ku buryo ibibazo twibajije hari hejuru biza gusubizwa na content iri mwahangaha. So ikibazo cya mbere kirabaza ngo no gusubiza yego cyangwa oya. Ni iby'ingenzi kugeza ubutumwa bwiza. Tugeze kuri step ya 11 narindi nyo. Ngomba kubatizwa kugira ngo nzajye mu ijuru. I must be baptized to go to heaven. Yego oya. Ndumva abantu bake bavuga yego cyangwa oya, hanyuma dukomeze. Mwese mukireho mikoro muvuge. Oya.
aruvuze ngo oya, aruvuga yego. Yego. King aravuga yego. Interesting. Kakumvaho gakeya why you do say yego n'uvuga oya. Oya kubera yuko umubatizo si ujyana umuntu mu ijuru. Umuntu iyo yizeye Kristo nibwo iyo yizeye Kristo nk'umwami n'umukiza, ibyo bimuhesha kujya bimuhesha niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. Rero kubatizwa ntabwo ari itike ikujyana mu ijuru, ahubwo ni ikimenyetso ni ikimenyetso kigaragaza yuko wakiriye Kristo. Ntago ari itike, ntago ari pasiporo ikujyana mu ijuru. Pasiporo ikujyana mu ijuru gusa ni Kristo. Murakoze. Murakoze cyane. King yari yavuze yego, watubwiraho gato. Impamvu mvuze yego, ufite nimba baravuze ngo tugende tubwiriza abantu ubundi twabatiza, numara kubatiza urumva azajya mu ijuru. Voilà. Urangije? Right, so urakoze cyane. Twajye ku kibazo kindi kirabaza ngo umubatizo ni igaburo ryera cyangwa se ifunguro ryera, avuga Holy Communion. Igaburo ryera bituma ndushaho kwezwa. Baravuga handi ngo baptism and the Lord's Supper, the Lord's Communion, make me more holy. Bituma ndushaho kuba umutagatifu. Kambivuge mu Kinyarwanda kisa naho cyumvikana kurushaho. Yego oya? Oya. Aruvuga yego? Oya. Aruvuga yego? So twese tubwo nuko tubyumva twavuga yuko ari oya. Ibigize ifunguro ryera bishushanya amaraso n'umubiri wa Kristo. Cyongereza bavuga ngo the elements of the Lord's Supper symbolize the blood and the body of Christ. Yego oya? Yego aruvuga oya? Right, numva ntawe. So ibibazo rero bya yego na oya tubiretse noneho tujye gusoma icyo iyi Bible study itubwira. Ndajya nkoresha translations zombi kubera ko hari aho usanga hari dukeneye kurushaho kubisobanukirwa kubera ko ntago abateguye iyi material bayiteguye mu Kinyarwanda. So mbere yuko Yesu azamuka mu ijuru kwa Data wa twese yategetse abayoboke be guhindura amahanga yose abigishwa. Dukurikije Matayo 28 ku murongo wa 19 kugera kwa 20, iyo umuntu ahinduwe akaba umwigishwa wa Kristo nihe ntambwe ya mbere agomba gukora. Hari umuntu ufite Bibiliya hafi yadusomera Matayo 28 umurongo wa 19 kugeza kwa 20. Ninde ugiye kudusomera? King ufite Bibiliya yawe hafi? Yego ndayifite. Basomere Matayo ibice 28 umurongo wa 19 kugeza kwa 20. Aravuga ngo nuko mugende muhindura abantu bo mu mahanga yose abigishwa, mubabatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera, mubigisha kwitondera ibyo nababwiye byose, kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Right, so cyongereza baravuga ngo go therefore and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Okay. None barimo baratubaza ngo nihe ntambwe ya mbere umuntu ubaye umwigishwa wa Kristo cyangwa se umaze kwizera Kristo agomba gukora, dushingiye kuri iki cyanditswe.
ni ukubatizwa. So siko twese tubyumva. Hari ufite ikindi gitekerezo? Ahubwo icyo nabaza, byumva twese gutyo. hari uvuze? Okay, nanjye ndabyumva gutyo. Intambwe ya mbere ni ukubatizwa. Umuntu umaze kwizera Yesu Kristo agomba kubatizwa. Wenda kugira ngo tubijyanire hamwe, nubwo ibi biri muri Matayo 26 ariko biri no mu zindi gospels, biri no mu bindi byanditswe biri mu yandi mavanjiri nk'uko abandimwe bajya babyita. Ushobora gusoma muri Mariko nanone ibice 16 kugira ngo twandastandinge neza icyo Matayo yavugaga. Mark 16 soma umurongo wa 15 n'uwa 16. Mariko 16 umurongo wa 15 n'uwa 16. Mariko 16 umurongo wa 15 aravuga ngo, arababwira ati mujye mu bihugu byose mwigishe abaremwe bose ubutumwa bwiza, uwizera akabatizwa azakizwa, ariko utizera azacirwaho iteka. Okay, so mu cyongereza naho bavuga nk'ibyo ngibyo, cyangwa mu gifaransa batadusomere, ariko ngiye mfite icyongereza hafi yanjye havuga ngo, and he said to them, go into all the world and preach the gospel to every creature. He who believes and is baptized will be saved, but he who does not believe will be condemned. Tugende mu mahanga yose twigishe ibyaremwe byose ubutumwa bwiza. Uwizera akabatizwa azakizwa, ariko utizera azacirwaho iteka. Kare ndimo numva kuri YouTube amateraniro y'ejo, kuko ntari yo kwa gatatu, na ejo hasi ndibuka ntari nayo kwa gatatu ya amateraniro ntari yo kwa gatatu avuga, hari ikibazo ntuzi yabajije ngo mbese iyi Great Commission irashoboka kubwiriza abaremwe bose ubutumwa bwiza. Nyigarutseho navuga ko that is the commitment dufite, ko tuzayuzuza tugera kuri buri muntu wese. Ibyo ngibyo biri subjective, ariko tugomba kubwiriza nk'abafite inshingano yo kugera kuri buri muntu wese, kuko nicyo Yesu yatubwiye. Kamone naho twafailinga, ariko that is the vision. None nabaza ikindi kibazo kivuga ari ukwizera no kubatizwa n'iki kibanziriza ikindi, dukurikije izi verses ebyiri twasomye. Ese umuntu ashobora kubanza akabatizwa akabona kwizera, cyangwa umuntu agomba kubanza kwizera akabona kubatizwa? Shaka gushyira microphone katubwira according to these scriptures cyangwa n'ikindi dufite. Umuntu arabanza akizera. Ushingiye ku ki? Yes, Dad. Naza kwizera, ahubwo kubatizwa nko kugaragaza ko bya bintu yizeye bitagaragara hano hanze, ariko bigahamishwa n'ikimenyetso cyo kubatizwa mu mazi menshi, nyine ahamya kwa kwizera yagize muri we, yizeye umwami Yesu Kristo imbere mu mutima we. Rero kwizera niko kubanza, rero bikagaragarira muri icyo gikorwa cyo kubatizwa, abihamiriza abantu bose. Ikibazo scripture basis. Ese mu byo twasomye hari aho bigaragara, cyangwa
hari ahandi kuko ndifuza ko mu mirongo imwe twasomye hari ahabivuga uretse ko hari n'ahari n'ubwo wenda ntabwo nagize umwanya wo kujya kureba cyane ariko ngira ngo mu gice dusomye cya nyuma muri Mariko bavuze ko abazizera muzababatizwa. So okay, twakongera tukasoma Mariko 16 umurongo wa 15 umurongo wa 16. Umurongo wa 16 turavuga ngo uwizera akabatizwa azakizwa ariko utizera azacirwaho iteka. So ufite hano hari direct ufite hano hari direct nuko ngo uwizera urumva habanza kwizera hanyuma uwizera agomba kubatizwa, ntabwo wabatizwa utarizera kandi hanyuma nyuma yo kubatizwa uzakizwa. tunagiye mu ntuza urabona hari na ya nkoni y'umunyetiyopiya urabona cyagiye bayigisha, urabona yaravuze ngo se yahise imubwira yaravuze se ko wanyigishije none amazi ngaya nanjye ndi hano ko icyo utambatiza karamubatiza. urumva yabanjije kwizera nawe, nyuma yo kwizera arabatiza. Okay, arundi ufite ikindi gitekerezo cyangwa ukundi ubyumva ukundi kuntu? Twese turemeranya ko umuntu agomba kubanza kubatizwa dukurikije ibyanditswe twasomye, akabona bamba agomba kubanza kwizera akabona kubatizwa, not the other way around. Niko twese tubyemera? Hari ubitekereza ukundi? Okay. Alright, numva rero twakomeza twemeranyije ibyo ngibyo. Ubwo bivuze ko umuntu wabanza akabatizwa yizeye ko azizera yaba byishe. Ese umuntu abanjije kubatizwa ariko akazanizera hari icyo bitwaye? Ese byaba ngombwa ko ndashaka ko turebera kuri izi scriptures ebyiri twabonye, kubera ko nkurikije uko Kamanzi yatubwiye asa naho yavuze ko kubatizwa ari uguhamya ibyamaze kuba mu mutima w'umuntu yamaze kwizera, noneho akaza kubatizwa nk'ikimenyetso cyo kugaragaza ibyo yizeye. Ese iyo umuntu abatijwe atarizera Yesu Kristo, ataramumenya, ataramwizera, wa mubatizo ntabwo aba ari umubatizo, aba ari ukwiyuhagira, nta gaciro bifite? Ese umuntu yizeye nyuma yazongera akabatizwa? Nicyo bishatse kuvuga? ndumva kubatizwa mbere hanyuma ukazizera nyuma, ibyo ntabwo ni biblical, ntabwo ariko Bibiliya ivuga ngo uwizera mubatiza. Iyo ubatije rero umuntu utarizera biba bihabanye, ni nkaho sinzi icyo, kuko umubatizo ni ikimenyetso kigaragaza ko wakiriye Kristo cyangwa se upfanye na Kristo ukazukana na Kristo. Rero iyo ubatishe umuntu utarizera, utemera Kristo, ntabwo ari ibya Bibiliya. Sinzi niba ari umubatizo, ahubwo muraza kudusobanurira ukuntu
ukuntu dushobora kubatiza nk'umwana utazi kuvuga cyangwa utazi ubwenge, sinzi ukuntu niba aba yizeye cyangwa n'aba ari ababyeyi bamwizereye, simbizi. Ese umuntu ashobora kwizerera undi? Icyo ni ikibazo. Murakoze. ngo umuntu ashobora kwizerera undi? Yego, nk'uku nguku urabona ko hari igihe abantu babatiza abana batoya cyane batazi no kuvuga, batazi no gutekereza, mbega batazi kwizera cyangwa kutizera. Ese iyo ubwo urumva niba ari bo biba bizeye cyangwa ari ababyeyi babo babizereye cyangwa se bagiye kubabatisha babizereye, nanjye nabasaga birashoboka ko umuntu yakwizerera undi noneho akajya undi akabatizwa mu kwizera k'undi. Njyewe ni ikibazo cyane. urabaza uti x yakwizera z akabatizwa. dufite abantu 17 hano. You can give your views ariko zishingiye ku byanditswe, bitari ibitekerezo gusa. Bibaye niyo tabikotinga ariko biduha ntuze kugira ngo tutagendera kuri doctrine. ubwo haje ibibazo bibiri. Cya mbere cyavuga ngo umuntu utarizera Yesu Kristo muri sense yo kumwizera nk'uko tubizi twabibonye muri step ya mbere, ku mutima ari umuntu yizeza akabarwaho gukiranuka yakatuza akamwa kagakizwa. Umuntu utarizera Yesu Kristo mu buryo tubona buhesha umuntu agakiza abatijwe ariko nyuma akazizera, umubatizo wa mbere ntiwaba ufite agaciro. Ese kuba umuntu yabanza guhamya ibintu azakora sorongaza azanabikora hari ikintu bitwaye? Bibirane biblical. Ngo icya kabiri ubajije kirabajije ngo ese umuntu yizereye undi, x yizeye z akabatizwa, hari ikibazo? izi ikibazo umuriro warunshiranye. Sorry. Gusa navuga duhereye nanone kuri cya cyanditswe twaba tumaze gusoma cyo muri Marko, bavuze uzizera, ariko byongeyeho n'icyo ngicyo icyo cyanditswe tubwiye kiri mu Baroma ibice 10, nanone nabyo bivuga ko ni umuntu wizera, ntabwo ari umuntu wizerewe niwe ubatizwa. Kuvuga kwizera yemera yuko uyu Yesu Kristo ari umwami wanjye, wampfiriye, wancunguye, wabaye impongano y'ibyaha byanjye. Iyo umuntu we kubwe ku giti cye afashe icyo cyemezo cyangwa amurikiwe akabasha kumenya ibyo ngibyo, yarangiza akabyemera akabyizera, uwo niwe ubatizwa. Ariko ntawe ubatirizwa undi, cyangwa ntabwo wabikorera n'umwana wawe, ndetse nubwo umubyeyi yabikorera umwana cyangwa umuvandimwe ngo abikorere undi muvandimwe, kuko ijambo ry'Imana rivuga yuko n'uyu wizeye niwe ubigaragaza. Kuko umubatizo ni uguhamya bya bintu byabereye imbere mu mutima wanjye, rero nkabihamya hano hanze, mpamiriza abizera n'abatizera koko uyu dore niwe nahisemo, niwe mwami wanjye, niwe nizeye. Rero nkabihamya ku karubanda, niba ariko ntabivuga. Mwabakoze. Murakoze cyane Tade n'abandi ba contributinze. Niba nta wundi tumva twajya ku yindi ntuze. Number 2 babajije ngo banditse ngo baptism is not optional, rather it is a commandment to be obeyed by every believer. Umubatizo ntabwo ari ikintu cyo kwirengagizwa, ahubwo ni itegeko rigomba kumvirwa na buri mwizera. Iyo umuntu yizeye wese agomba kubatizwa, niko babivuze aha ngaha. Ni ukuvuga ko it doesn't make sense ko umuntu yakwizera hanyuma akanga kubatizwa.
so where possible umuntu wese wizeye agomba kubatizwa, kuko Bibiliya muri bya handi twabonye muri Matayo 28:19 abizera mu babatize, so tugomba kubatizwa. Kwizera ntago bigaragara, bibera mu mutima w'umuntu nk'uko Tadeyo yabivuze, twabonye mu baro mu bice 10 ko kwizera umutima ni w'umuntu yizeza, so nta muntu ureba mu mutima wundi, ariko the outward manifestation, ikigaragara cy'inyuma kigaragaza ko umuntu yizeye Yesu Kristo arabatizwa. Kubatizwa rero ni ukubihamya, so buri muntu wese wakiriye Yesu Kristo aba agomba guhita abatizwa, nubwo iyo bidashoboka nko kuri cya gisambo twabonye bise Disimasi tutagize amahirwe yo kubatizwa, wenda n'abandi bashobora kuba muri similar situation. Nka comment nanigeze kuri ibyo banditse aha ngaha. Umubatizo ntabwo ari icyangombwa kugira ngo umuntu akizwe, ahubwo ni ikintu gikorwa n'uwamaze gukizwa, niko bavuze mwaha ngaha, ndumva bemeranya n'ibyo twavuze. Reka turebe ibyabaye ku nkoni yo muri Ethiopia mu byakozwe n'intumwa 8:26 kugeza kuri 40. Dusomere King ibyakozwe n'intumwa 8:26 kugera kuri 40. Ibyakozwe n'intumwa ibice Byakozwe n'intumwa 8. yego Ibice 8 nageze nubwo yera ku murongo 26. It's a long story, 26. ariko tuyisome nta kibazo. Okay, umunyetiyopiya w'inkone yizera Yesu. Bukeye marayika w'umwami Imana abwira Filipo ati, haguruka ugane Ikusi ugere mu nzira imanuka iva i Yerusalemu ikajya i Gaza, ya yindi ica mu butayu. Arahaguruka aragenda. Nuko haza umunyetiyopiya w'inkone, umutware w'umunyabyuma w'ibintu byose bya Kandake, umugabekazi w'abanyetiyopiya, yari yaragiye i Yerusalemu gusenga. Yasubiragayo yicaye mu igare rye asoma igitabo cy'umuhanuzi Yesaya. Umwuka abwira Filipo ati, sanga ariya gare ujyane naryo. Filipo arirukanka yumva asoma igitabo cy'umuhanuzi Yesaya, aramubaza ati, ibyo usoma ibyo urabyumva? Undi ati, nayibasha ntabonye ubinsobanurira. Yinginga Filipo ngo yurire bicarane. Ibyo yasomaga mu byanditswe byari ibi ngo, yajyanywe nk'intama bajyana mu ibagiro, kandi nk'uko umwana w'intama ucecekera imbere y'uwukemura ubwoya, niko atabumbuye akanwa ke. Ubwo yacishwaga bugufi, urubanza rwari rumukwiriye barumukuyeho. Umuryango we uzamenyekana ute ko ubugingo bwe bukuwe mu isi? Iyo nkone ibaza Filipo iti, ndakwinginga mbwira, ayo magambo umuhanuzi yavuze kuri indi, yayivuzeho cyangwa yavuze ku wundi? Filipo aterura amagambo ahera kuri ibyo byanditswe, amubwira ubutumwa bwiza bwa Yesu. Bakigenda mu nzira bagera ku mazi. Iyo nkone iramubaza ati, dore amazi, ikimbuza kubatizwa ni iki? Filipo arayisubiza ati, niba wizeye mu mutima wawe wose birashoboka. Nayo iti, nizeye Yesu Kristo ko ari umwana w'Imana. Nuko ugarukira ku murongo wa 40. Itegeka ko bahagarika igare, baramanuka bajya mu mazi bombi. Filipo n'inkone arayibatiza. Bavuye mu mazi, umwuka w'Imana ajyana Filipo, inkone ntiyasubira kumubona, nuko ikomeza kugenda inezerewe. Ariko Filipo abonekera muri Azoto, agenda abwira abantu ubutumwa bwiza mu midugudu yose kugeza aho yagereye i Kayisariya. Nuko handitse. Okay. Barabaza ngo ni iki gisabwa kugira ngo umuntu abatizwe? What is the requirement in order to be saved? Dukurikije aho ku murongo wa 36 kugeza kwa 37 badusomeye. Ni iyihe requirement isabwa kugira ngo umuntu abe yemerewe kubatizwa? Ku murongo wa nkurikije, reka ku murongo wa 36 reka masubiramo gatoya.
aravuga ngo bakigenda mu nzira bagera ku mazi, iyo nkone iramubaza iti dore amazi, ikimbuza kubatizwa ni iki? Filipo arayisubiza. Ndumva icyo kibazo cyasubizwa n'ako nguko Filipo yahise amubwira. Filipo yaramubwiye ati niba wizeye mu mutima wawe wose birashoboka. Nayo iti nizeye Yesu Kristo ko ari umwana w'Imana. Ndumva igisabwa kugira ngo umuntu abatizwe ari ukubanza kwizera ko Yesu Kristo ari umwana w'Imana. Okay. Hari undi ufite ikindi? Any other contribution? Hari undi ufite ikindi? Kwizera Yesu Kristo nicyo gisabwa ku cyonyine kugira ngo umuntu abatizwe, se ntabwo ari ngombwa kugira ngo ubanze ufate nk'amasomo yabugenewe wenda nk'amezi nk'abiri cyangwa 3, ntabwo ari ngombwa kwigira umubatizo. Njyewe nawigiye umwaka, se bashaka kuvuga ko bitari ngombwa? Ntabwo byari ngombwa. njyewe nabyigiye umunsi umwe mitambati nako n'amasaha baratwigishije turangiza batujyana mu mazi baratubatiza. Wari wizeye Ariko nanone bose koko? nari maze igihe narizeye ariko ntari nabona uburyo bwo kubatizwa. Rero umunsi umwe ngiye gusengera ahantu, ntabwo byari n'urusengero rwanjye, barigisha tangize batujyana mu mazi ndabatizwa. Ngiye ku bwanjye ndumva si ngombwa ko ubanza kugira, kuko ijambo ry'Imana rivuga guta ni watuza akanwa kawe ko Yesu ari umwami uzakizwa. Isufi ko wowe uba convince mu mutima wawe ko Yesu ari umwami ukabyatuza akanwa kawe uzakizwa. Urumva none igikurikiraho ni iki? Ni ukubatizwa. Rero ntabwo bavuga ngo gukizwa ni ibintu bizafata kuzamara ukwezi ubyigira, uzamara umwaka ubyigira. Gukizwa ni ikintu gikorwa, gishobora gukorwa igikorwa akanya gatoya. Ntabwo ari ikintu gifata umwaka wose, ntabwo ari iki. Ahubwo urumva gukizwa ni ikintu gikorwa akanya gato, ushobora guhita ubatizwa. Hanyuma rero igikurikiraho, ahubwo umuntu twakagombye kwigisha abantu bakizwa tugahita tubabatiza, hanyuma ahubwo noneho tukabarera mu mwuka, tukabigisha noneho ubuzima bwa gikristo uko bumera. Niho twakagombye kujya dufata ayo mezi 6, uwo mwaka cyangwa imyaka ingahe, igihe icyo ari cyo cyose, bitewe n'uburyo wazigisha umuntu kumva ko umuhaye bagage ishobora kuzamugeza kuba umukristo ufatika. Njye niko mbyumva. Nanjye anga afite ikibazo. None impamvu ntabwo ntekereza ko twigisha kugira ngo abantu babatizwe kugira ngo babone agakiza, ahubwo no kugira ngo tubigishe, tubabwire mu gihe cyo kwiga umubatizo, bababwira n'imico y'urusengero azaba arimo, bababwiramo ibintu byinshi cyane kugira ngo bazaze bizeye ibyo ngibyo banagumemo. Ariko sinzi impamvu nimba kugira ngo kwigira umubatizo bisaba kugira ngo bizere Kristo. Numva biba bitandukanye aho ngaho. Ese iyo mico y'idini ni ngombwa kuyiga mbere yo kubatizwa? Imico y'idini ugiye kubatirizwamo? Ubundi dukurikije ibyo twabonye ntabwo ari ngombwa kubyiga, ariko nyine mvuze impamvu nyamukuru ituma bigisha umuntu, kuko n'ubundi kubatiza umuntu utazi impamvu abatijwe n'ubundi nta kintu biba bimaze. Icyo navuga kuri Iradukunda, wavuga cyane Edison, ntabwo tukumva neza. Icyo navuga kuri Iradukunda ni uko kubatizwa ntabwo ari ngombwa kujya muri doctrine z'itorero cyangwa se iyo mico y'idini. Niba ubwo nyine byaba bigiye ari ubwo byaba bibaye idini, ntabwo byaba ari bibiri. Ariko bibwira yuko umuntu wizeye kwizera, urugero baduhaye rufatika ni urw'iriya nkone Filipo yabatije mu butayu.
wavuga cyane ntabwo tukumva sinzi ikibazo. ndavuga iyo Iradukunda yaravuze ntabwo ari ngombwa kubanza kwigisha kubigisha. Ibyo tugiye kubigisha byaba ari nyine dukurikije imico y'idini cyangwa se imico y'itorero turimo, ariko ntabwo byaba ari bibiri. Urugero rwa Filipo tubonye yuko yabatije umuntu umutware amubatiza mu butayu batamaze ndibaza ko nta masaha menshi bamaranye kuko nta munsi bigeze bamaranye. Barahuye uwo munsi ahita aramubatiza, yamubwije ubutumwa bwa Kristo gusa ahita arizera, amaze kwizera ahita amubatiza. Hanyuma rero ibyo bindi, izo nyigisho zaza ari nk'izo gukomeza umuntu, zimwe bita ngo discipleship, gukomeza umuntu akizerera mu by'agakiza, noneho ariko ntabwo biza nyuma, ntabwo biza mbere. Bije mbere ndiko n'imico y'idini, ariko nabwo bitaje na Bibiliya iratemba. Ahubwo icyo nubwo amadini akunda gukora, abanza akabigisha mbere, akabigisha doktrine nyine zabo z'idini, ubwo nyine ni inyungu z'idini ariko si iza Kristo. Noneho kuko baba bafite n'ubwoba kenshi kuko abantu benshi baza kubatizwa baba baje nyine kubatizwa ariko bataje nyine no kugira ngo batere imbere. Itorero rero rigahita ribafata rivuga reka tubanze tubigishe bakomere, noneho tubabatize bazagenda, kuko iyo bamaze kubabatiza baba babona. Icyo nicyo kibazo numva ahubwo kiba gihari. Murakoze. Okay, Ernest ndabona yazamuye ikiganza, numva niba afite icyo avuga afata umwanya. Murakoze, turatsinze. Ndashaka gushyira comment ku byo Edison avuze. Bisa naho ntemeranya nawe 100%, kuko numva ko umuntu wese ugomba kujya kubatizwa agomba kubanza kwigishwa, kuko Bibiliya iravuga ngo bamenya gute batigishijwe. Buriya nta muntu ushobora kwizera atagize information abona. Umuntu arabanza akamenya information zikamunezeza, akazakira, akazizera. So rero numva ko uko byagenda kose ntago wabatiza umuntu utabanje kwigisha. Gusa wenda icyo atasobanuye neza, we ashobora kuba akumva ko kwigishwa bigomba gufata amezi 2, 3. Ushobora no gufata umuntu ukamwigisha isaha cyangwa amasaha 2, bitewe n'umutima we afite wakira, unizera, akizera ibyo ngibyo yakiriye bikamuhesha gukizwa. Ndumva ari cyo nashaka kuvugaho. Just iminota niyo yaba ari iminota mikeya gusa, umuntu wafunguye umutima ashobora kwakira agakiza. Kuko uzabona abantu benshi bamara imyaka myinshi bavuga ko hari ibintu muri Bibiliya bidasobanutse, bashidikanyaho, ariko wareba ugasanga bikeya byonyine bumvishije bishobora kubakiza, bihagije kuba umuntu yakizwa. Ntabwo bisaba ibintu byinshi kugira ngo umenye ibintu byinshi muri Bible. Byonyine kumenya inyigisho za Kristo, ukamwizera, ukamwakira, biguhesha gukizwa. Rero uwo muntu wakiriye Kristo akamwizera ashobora no kubatizwa. Merci. Hope. Njyewe icyo nshaka kongeraho, hari ikintu tutagomba kwirengagiza, kuko umuntu yizeza umutima. Njyewe nka pasiteri ntabwo nshobora kureba yive ngo menye ngo uriya muntu arizeye koko. So bifata igihe rero kugira ngo mwigishe, ntabwo namubwira ngo izere Yesu ahita asubiza ngo ndamwizeye, mpite mbyizera ko yamwizeye koko. Ntekereza ko ari byiza ko bifata igihe, nkuko amadini mwabikora uretse ko yenda atabikora, bifata igihe umwigisha umuntu nurangiza unamwevariwe. Njyewe idini nakuriyemo, niba nibuka neza habaga n'ikizami, hakaba bemererwa kugira kubatizwa n'abandi babona ko mu by'ukuri batari babyumva neza. So ntekereza ko bifata igihe kugira ngo koko nkanjye nka pasiteri mvuge ngo ese uyu muntu koko ngiye kubatiza ageze kuri level koko arizeye, kuko tujye tubona amadini menshi batanga itangazo kuri radio rigacaho ngo
abashaka kuzabatizwa bazaze kwiyandikisha, tuzabatiza itariki 24 z'ukwa 12. Abantu bakagenda atarajya mu rusengero na rimwe akiyandikisha, umunsi umwe bakamwigisha bakamubatiza. Ariko ntekereza ko ahanini ntabwo aba abonye koko bagaje ihagije. So kwigishwa rero ni byiza, kandi ikindi kandi nanone tutakwirengagiza nuko iyo umuntu abatijwe mu idini aba agiye kujya muri iryo dini. So abagomba rero no kumenya n'ayo mategeko y'idini, se bimeze gute, bitwara gute, bagenda gute. Ntekereza ko ibyo nabyo biba bikenewe hagati aho, kuko niba umuntu abatijwe mu idini aba agomba kujya muri iryo dini. Ntekereza ko ariyo mpamvu abapasitori bamwe na bamwe bigisha igihe kirekire. Ariko uko Bibiliya bivuga ko umuntu agomba kwizera yarangiza akabatizwa. Ntabwo bivuga rero ngo umuntu yizera iminota 5 cyangwa umuntu yizera nyuma yo kwigishwa igihe runaka, cyangwa se nyuma y'umwaka yumvira ijambo ry'Imana. Icyo biri tubwira nuko umuntu ubatizwa aba amaze kwizera. Ntabwo rero Bibiliya ispecifiye ngo umuntu agomba kwiga igihe runaka. Murakoze. Muraho. Okay. Undi ni Tofre urazamuye ikiganza, ndumva ari we wakomeza. Yves, murakoze. Ashobora kuba hari inyigisho naciyemo kabiri, kandi wenda nari buyifashishe kuvuga kuri iki ngiki kijyanye no kubatizwa. Ariko hari ahantu twize itorero nk'umubiri wa Kristo universal, ariko hari n'aho twize muri local church. Hari aho twavuzeho kuri local church. Iyo tuje kuri iki ngiki cy'umubatizo, Yesu yagitanze nk'itegeko nka commandment, nk'uko hano muri Matayo 28 19 na 20 yavuze ngo nuko mugende muhindura abantu bo mu mahanga yose abigishwa, mubabatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera, mubigisha kwitondera ibyo nababwiye byose. Nshatse narikira ahangaha, mubigisha kwitondera ibyo nababwiye byose. So kuri local church, kuri nivo ya local church, hariho ntago tuyoborwa dini faso spirituelle gusa, tunayoborwa dini faso physique, dini faso organisationnelle. Donc uburyo hazamo ibintu biri organisation, ibintu biri organisation rero bigira ama steps, uburyo babwira umuntu ati kora iki, genda gutya, bigakomeza. So kuri iyi ngingo yavuga ngo mubabatiza mu izina rya abantu mu mahanga yose, abigishwa mubatiza mu izina rya Data twese n'Umwana n'Umwuka wera, mubigisha kwitondera ibyo nababwiye byose. Ahangaha muri local church ikintu bakora, iyo umuntu bamaze kumubwiriza ubutumwa bwiza, akakira Kristo nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwe, donc akabereka akemera yuko yizeye, akenshi ntabwo icyo bahita bakurikizaho nyuma yo kwizera ari uguhita bamubatiza, ahubwo bahita bakurikizaho iki gikurikiraho, kubigisha kwitondera ibyo nababwiye byose. So mu byo nababwiye bamwigisha habamo wenda bashyiramo na organisation yabo, ariko ikintu akenshi bakunda gukurikizaho gatoya ni ukubigisha. Nubwo utavuga ngo namwigishije birarangiye hanyuma noneho ngiye kumubatiza ahita akomeza agenda, uzakomeza ukamwigisha paka. Ariko bafata inipariti kuri iki kintu cyitwa kubigisha kwitondera ibyo nababwiye, bakabigishaho kugira ngo wenda bo kuza ngo babatizwe gusa. Cyangwa umuntu yavuze nk'uko Hope yabivuze, umuntu yavuze ati yego ndizeye, ariko ntabwo bibona, ntabwo biri palpable, nta nubwo wabipima, nta na etape wavuga wenda ngo ageze ahangaha. Impamvu bafata inipariti yo kongera kubigisha ni ukugira ngo wenda bavuga ati uyu muntu nyuma yo kutubwira ngo yizeye, ese koko ibyo yizeye yabyumvise, azi ibyo ari byo, azi ibyo agiyemo, cyangwa se azahita abivamo. Kandi nubwo wenda twakomeje tugaruka ku cyo kuvuga ngo Bibiliya ivuga ngo uwizera muzamubatize, ariko ikintu baba bashaka no kugira ngo umuntu abatizwe amaze no gufata inyigisho runaka. Nubwo Bibiliya atari ko ibiteganya, kubera ko hazamo akantu k'ubumuntu. Nimbatiza umuntu ejo akagenda akajya mu byaha ntagaruke, umuntu ahita abibonamo nka feriya yiwe. Kuko rimwe na rimwe hari ahantu dufata ibi bikorwa by'itorero cyangwa by'umwuka nk'aho harimo n'imbaraga zacu natwe ubwacu. So nibaza rero ko kubanza kwigisha umuntu ntabwo ari bibi,
kumwigisha igihe kirekire cyane cyangwa igihe kigufi biterwa na ya ntuza organisationnel ya local church, ariko normalement umuntu urangije kwizera yakagombye kubatizwa, ariko bakenera kubanza kumuha inyigisho kugira ngo yumve koko niba ibyo yavuze ko yizera koko ari byo yagiyemo cyangwa yari yasobanukiwe ibyo yise kwizera. Kuko rimwe na rimwe baba baduta akavuga ati ariko uyu muntu ko atubwiye ko yizera koko ibyo atubwiye, ibyo avuga ko yizeye koko yasobanukiwe ibyo ari byo, bagakenera kongera kumusobanurira in deep kugira ngo ibyo yise kwizera yumve koko niba yizeye koko cyangwa niba atizeye. Ndumva ari icyo ngicyo nakongeraho, kuko baba bibaza ko umuntu ashobora kuvuga ngo nizeye ariko atumvise neza ibyo yizeye. Kimwe n'uyu muntu twasomye mu byakozwe n'intumwa, uyu muntu w'inkone wahuye na Filipo yari arimo arasoma Bibiliya, ariko iyo umuntu aza kuhagera wenda yamaze gusoma akamubwira ibyo yasomye yari kugira ngo uyu muntu yabyumvise, ariko Pawulo yamubajije ikibazo cyiza, ese ibyo uri gusoma urabyumva? Nawe ati nabibwirwa n'iki ntawe wabisobanuriye. So n'aba bantu tubwiriza bakatubwira ko bizeye koko ibyo bintu babyumvise, tugakenera kongera kubaha ibindi bisobanuro byiyongeraho biri deep kugira ngo twumve niba koko bya bintu byo kwizera batubwiye ko bizeye koko bari basobanukiwe cyangwa bari bamenye ibyo ari byo. Ndumva ari aho ngaho nasoreza. Murakoze. Murakoze Teofile. Hano wanditse ibitekerezo ese imbazwe Giseline. Yego simbizi, mushobora kuba naje mwatangiye, ariko nafatiye aho mugeze. Numva ni ikiganiro cyiza, sije iyo topic mpora nyibazaho, nari mfite ikibazo nashaka kubabaza. Umuntu afite ni experience nzi y'umuntu tuziranye, yavutse muri famiye ikijijwe, umuntu ku myaka 15 n'ingahe mu rugo bakamwumvisha ko agomba kubatizwa, cyangwa se kubera ko asanzwe ajya gusenga buri munsi akagera ikigero akabona urungano rurimo kubatizwa akumva ko atagomba gusigara akabatizwa, ariko ibyo yabwiwe ibyo yigishijwe yes yabyumvise, ariko sinzi niba tubyumva neza cyangwa se hari experience zibaho mu buzima umuntu ukumva ko wumvise ikintu, ariko nyuma yaho yenda nyuma y'amezi cyangwa se umuntu akakubwira point de vue ukayikora ukagenda ugafata decision, ariko nka nyuma y'umwaka cyangwa icyumweru cyangwa igihe runaka watangiye gukora retrospection ukiranda konte ko ya decision birashoboka ko itamvuyemo, cyangwa se maybe nabaye influenced kuri extent yo kugira ngo nkore ikintu si kibi, not necessarily ko ikintu ari kibi wakoze, ariko ukagera kuri level imwe wumva ko maybe you shouldn't have kuri at that point in time, maybe ntabwo wari mature enough cyangwa se convinced enough, nubwo wowe muri ibyo bihe ariko wabyumvaga. Uwo muntu aramutse yifuje igihe amaze kumva ibyanditswe cyangwa se agakizwa, nyango murabizi tugira n'ingero z'abantu umuntu agakurira mu rusengero ukaba mu bintu by'Imana ariko mu by'ukuri udakijijwe, hakagera igihe noneho wowe ubwawe ugafata umwanzuro ukatura, noneho ya rutine wabagamo ukayireka ukaba umukristo nyawe. Ese nk'uwo muntu waciye muri iyo experience wabatijwe down the line akiranda konte ko nyuma amaze kumenya ukuri, amaze gucengerwa n'ukuri n'ijambo ry'Imana rya nyabyo, igihe yumvise noneho ko ari bwo yakaba yari ready yo kubatizwa, ese uwo muntu ashobora kongera kubatizwa? Iyo ngeze aho ngaho nanone nongera kwibaza, nsubira inyuma nkibaza nko ku yandi madini, reka nkafata nk'urugero rw'Abadventiste. Ku rugero Abadventiste ashobora kubatizwa even 3 times. Ingero z'amadini wazihorera Giseline bambe Girene, wenda ushobora kubaza ikibazo runaka ufite, ariko si byiza ko tujya ku madini kuko it can offend us. We are not from different churches, we are from different churches. Icyo twifuza ni ukugira ngo tugire uko twumva ibyanditswe in a biblical way.
so anyway twane nimo nkumva nuko gusa nanze yuko tujya ku madini. Okay. So ese umuntu aramutse yifuje kongera kubatizwa birashoboka? Nicyo kibazo nari mfite. Okay. If hari ikintu ushaka kuvugaho kubwira Grene gatoya, ntabwo kubatizwa ari nivo y'agakiza runaka ugezeho. Kubatizwa ni ikimenyetso cyo kwizera. Ko Bibiliya avuga ngo mubigishe nibizera muzababatiza. Nta nubwo kubatizwa ari level y'ubumenyi runaka umaze kugeraho. Kugira ngo wenda uvuge ngo kuko maze kumenya ubumenyi bungana gutya, ubwo noneho nkwiye kugenda bakambatiza. Kandi kubatizwa niba ntibeshye ntabwo ari iyo level y'agakiza runaka igaragaza agakiza runaka ugezeho. Ahubwo kubatizwa ni ikimenyetso gihamya ko wizeye. Ni ikimenyetso cyo kwizera, niko Bibiliya ikita ko ari ikimenyetso cyo kwizera. Rero ikintu ushobora kumusubiza, njyewe narabatijwe ariko nkaza gusanga igihe nabatizwaga nari ntarabyumva neza cyangwa nari ntarizera neza, ariko noneho narangiza nkizera, ntago nasubirayo ngo nongere njye kubatizwa, kubera ko nahamije kwizera kwanjye nubwo nari naje kumenya ko ntari nizeye kukuri. Iyo usomye ngira ngo ni twigeze tunahasomaho, ndibaza ko ari ushobora kuba ari nk'Abaroma ibice 10 n'Abakorino ba mbere ibice 10 umurongo wa 5, aho bavuga ngo n'igihe bari bataramenya Imana by'ukuri bari baremeye imana zabo. Hari igihe bibaho ko umuntu ashobora no kwizera agasanga n'ibyo bari bamubwirije ubwabyo ntibyari ukuri. Nyuma yo kumva ubutumwa bwiza no kwakira inyigisho z'ukuri, agasanga n'ibyo bari baramubwirije bwa mbere ahubwo ntago byatumye cyagiye yibwira ko yizeye akabatizwa agasanga ntibyari ukuri. Ariko nyuma yo kumenya ukuri, njyewe ntago nasubirayo ngo mbatizwe, kuko ikimenyetso cyo kwizera cyo naragikoze, ahubwo nakwinjira muri uko kuri narangiza ngakomeza. Niyo mpamvu na Yesu yavuze ngo muzamenye ukuri muri Yohana kandi ukuri kuzababatura. Ariko ntago guhita gusubiza inyuma ibindi utakoze. Ndibaza ko ubaye ufite nk'umwana muto n'umugaburira serelake, yazagira imyaka 10 ukaza kwiranta konte kutamuhaye serelake igihe yari uruhinja. Sinibaza ko wasubira muri alimentation cyangwa muri farumasi ngo ujye kumugurira serelake noneho uyimuzanire, ahubwo ngo kubera ko icyo gihe utamuhaye serelake, wenda hari ahantu yakomereza nyuma yo kumenya ukuri, ugakuramo za nyigisho wenda wari waramenye zitari ukuri, noneho ukamenya ukuri, warangiza ugakomeza. Njye ntabwo numva ko nasubira inyuma ngo njye kubatizwa bundi bushyashya. Icyo nicyo gitekerezo cyane. Okay, so ndumva reka twumve niba hari umuntu utaravuga mu bantu batavuze, kugira ngo numve twiba ari we twabanza kumva kugira ngo abantu batakomeza kwiharira ijambo. Abantu batavuze niba hari umuntu ufite igitekerezo. We benefit more when all of us share. Okay, ndamukunda. Murakoze. Naje kubasuhuza nanjye nabajoyininze nsa n'utinze gatoya. Icyo nashaka nanjye gusa naho mvuga ni kuri ibyo ngibyo nyine bijyanye n'ibyo kubatizwa. Ngenda bazaho ikibazo muhite munagisubiza rimwe mugiye guhita mwashena mu kanya. Hari amatorero amwe namwe nkuko bavuze si ngomba kubivuga, ariko kuyavuga, ariko murabizi ko hari iyo nk'iyo umukristo shiftinze akajya muri iryo torero, kandi tuzi ko itorero rya gikristo navuga dusa naho duhuje imyemerere imwe ariko dutandukanyijwe izo n'amazina kwa, ugasanga baramusaba kongera kubatizwa ngo baramubatiza indi nshuro, donc arongera abatizwa kubera ko aje muri iryo torero. Icyo nicyo nagira ngo mbaze, ibyo bintu biri biblique cyangwa se ni doctrine z'amatorero nakaba yaragiye yishyiriraho? Numva ni icyo nashaka kuvuga, kandi kindaza kukivuga nyuma namaze kumva ibisubizo. Murakoze. King, urakoze Innocent. King na Tade, then turebe some scriptures.
icyo nashaka kuvuga ku kibazo Girene yarabajije yarabajije niba hari n'umuntu twabiganiyeho mu gikari ubu ngubu mu kanya nyine mbere y'uko Girene abibaza. Hariho abantu njyewe iyo ni experience Vic, hariho abantu twakuriye mu rusengero twamenye ubwenge turirimba muri korali baduterura, twatangiye kuririmba muri korali baduterura kunuza. Ndazi ko hano muri niyo harimo benshi bameze gutyo. Urumva twakuze turi abakristo, noneho tumenyera ubwenge mu rusengero. kubaterura mu rusengero ntabwo bibagira abakristo King. Ndavuga twakuriye mu rusengero, hanyuma twonka amaraso ya gikristo, amasheka ya gikristo. Ubwo igihe twahindura rindira amaze mubwire story. Oneho nyuma ari tugeraho noneho tutangira kumenya ijambo ry'Imana, tutangira no kuryigisha muri Sunday school. Sasa rero hariho etape twagezeho tugomba kubatizwa. Ngira ngo kenshi babatiza abana kenshi babatiza ku myaka 12 gutyo mu magirize menshi. Rero ibyo Girene yavugaga ni ibintu byagiye bibaho cyane, aho wasangaga abana benshi tubatizwa, hanyuma tukazamenya neza kwizera, tukizera neza ibyo turimo, tukajya twamenya ibyo turimo neza, noneho atari kagakiza twigishijwe n'ababyeyi, noneho tukihurira n'Imana direct nyuma. Aho ngaho ni ibintu bikunda kubaho cyane ku bana bakuriye mu rusengero. Rero icyo nabwira Girene, ntabwo n'abandi bibaza icyo kintu, ntabwo iyo kumenya ukuri nk'uko Theophile yarabivuze, kumenya ukuri ntabwo byatuma usubiraho kuvuga ngo noneho ngiye kujya nabatizwa kuko noneho namenye ukuri. Byiza wamenye ukuri, waranabatijwe, noneho komeza noneho mugakiza noneho. Ikindi kintu kuri Ndamukunda, ikintu yarabajije niba umuntu yagira, ntabwo wareka nimba eglise ugiyemo ifite imyemerere biblikama, nta hantu havuga ngo umuntu yongera abatizwe bwa kabiri n'ubwa gatatu n'ubwa kane. Ariko ngiye ku bwanjye ngiye muri eglise, ngiye gushimfitinga nkajya muri restoration bakambwira ngo mbatizwe, nemeye kujyayo uko nakwemera kubatizwa. Gusa muri ngewe igihe nzi ko nk'uko Yesu yabatijwe, yabwiye agiye kwa Yohana mubatiza ngo mubatize. Yohana yaramubajije se ndabatizwa, ndakubatiza kandi ari wowe wakagombye kumbatiza? Yesu aramubwira ati bikore kugira ngo usohoze gukiranuka kose. Njyewe numva ko nshobora kubikora juste kugira ngo nemerwe nabo, nimba ari iyo migenzo yabo, nimba ari kukugera, ariko nkabifata kubatizwa kwa mbere kwa kundi kwanjye niko ko ari ukw'agaciro kuri njyewe, njye niko mbyumva. Hanyuma rero kujya kubatizwa bwa kabiri, aho ngaho nkabifata nk'uko kujya mu mazi juste kugira ngo bo banyemere gusa, njye niko mbyumva. Nakoze King, numva Tade. Ni Claire. Okay. Nanjye nabajoyininze, Karibu sana. ariko kuri ibyo wenda data nasanze muri kuvuga igihe umuntu amara yiga, ese ni ngombwa cyangwa ni icyangombwa. Ngewe numva ni motivation abantu baba bafite mu kubikora. Ese kwigisha abantu ni ukugira ngo basobanukirwe ibyo bizera, koko bamenye kuko ibyo bintu bizera, cyangwa ni imihango yo ku muntu guca aho ngaho maze bakavuga ngo nawe azizera nyuma. Ngewe uko nabyumvaga, numva kuba bakwiga mbere kugira ngo koko barebe ko ibyo bavuga ko bizera ari byo babyumvikanaho, ibyo numva ari byiza, cyaba igihe kinini cyangwa gitoya, benda bitewe n'impamvu bari kubikora. Ariko nanone ni uko akenshi ibyo ngibyo bimaze kurangira, ahubwo bihita iyo umuntu amajije kubatizwa nyine mu mwuka, ahubwo kuba
nyuma yo kubatizwa ahubwo bagomba gushyiramo imbaraga nyinshi kugira ngo uyu muntu kuko iyo umuntu agikizwa nubwo umuntu aba yakijijwe ariko aba agifite urugendo rwo kwiga ijambo ry'Imana kugira ngo akure agere ku cyo Bibiliya yita ngo umukristo nyine ukuze. Nyuma ibyo bintu bakoraga mbere ahubwo mbona Tade, sorry, Claire ni madamu wa Tade, abantu batamuzi, banza network imucikiyeho. Edison hari ikintu ashaka kuvuga, nagira ngo amasaha yagiye, ariko you can just have something. murakoze. Twakomeje kuvuga ati sinabatizwa bwa kangahe cyangwa se nabatizwa, ariko Bibiliya ntitubwira umubare w'inshuro tugomba kubatizwa, uwo tugomba kujya hasi n'uwo tugomba kujya hejuru. Rero njyewe ubwo ni njye narabatijwe mbere, hanyuma nkaza kumenya ukuri, noneho nkabatizwa kuko ukuri nyine niko kutubatura kandi kugatuma twizera noneho iby'ukuri, numva nakongera nkabatizwa. Mwibuke ngira ngo ni Apolo ninde sinzi mu Bakorino abaza Apolo ati se mwabatijwe uwuhe mubatizo? Basanga Apolo yari azi umubatizo wa Yohana Umubatiza. Rero numva rwose maze kumenya ukuri nta cyambuza kubatizwa, nta mpamvu nabatizwa rwose kuko nta kibimbuza. Murakoze, nicyo nashaka kuvuga. Urakoze cyane Edison, ndumva twafashe ibitekerezo bitandukanye. Kereka niba Tade Claire agarutse, yego yes Claire. ikindi kintu nyine kuko kubatizwa hari ikintu numva dukwiye gusobanukirwa. Kuba kwizera Kristo ntabwo bisobanuye ko ibintu byose kuri Kristo wabimenya, ntabwo bisobanuye ko ibintu byose nyine umuntu aba abizi. N'ubu ngubu tugeze aha ngaha twarize, ariko hari ibindi bintu byinshi dukomeza kwiga tukamenya by'ukuri. Rero ntabwo ntekereza ko uko buri kuri wenda twishurirwa ko twazajya tugenda tukabatizwa buri gihe uko duhishuriye ukuri kuri Kristo tukabatizwa, ahubwo ngewe numva umuntu yakakwiye kumenya se ni iki cyatumye mbatizwa. Ni uko nari nizeye Kristo cyangwa wenda sinzi, niko mbyumva ngewe numva ni ukubanza kwibaza ni iki cyatumye mbatizwa. Ahubwo hari abantu benshi babatizwa wenda bakiri abana batabyumva neza, ariko ntabwo bivuze ko bagakwiye kujya gusubira inyuma ngo bongere babatizwe, nubwo baba barabatijwe, baba baragiye mu muryango, kuko ntabwo wambwira ngo kongera kubatizwa bwa mbere uba babizwe nk'umuntu uri mu muryango w'Imana. Rero kongera kubatizwa ntabwo numva ikindi igisobanuro cyabyo. Niko nakoze. Claire arakoze cyane, ndumva rero hari ibibazo byinshi, of course ntabwo byose bisubijwe, ariko nagira ngo dusome some scriptures. Biba byiza iyo dusharinga ariko tukashyiramo cyane cyane kwibanda ku byanditswe, kugira ngo kubera ko uko umuntu wese abyumva n'uko undi abyumva nta hantu hamwe bijya bihurira, bihuzwa gusa ari uko tugiye muri scriptures tukavuga tugiye uko mbyumva nuko kubera iyi mpamvu iki cyanditswe kimbwira gutya na gutya, then tukaba twakomparinga scriptures. Nibyo birushaho kudufasha cyane, ariko ibyo mwavuze byose ndumva ko harimo ibisubizo. Reka King niba gifite Bible tugire scriptures zimwe dusoma zijyanye n'ibyo tumaze kuvugaho, noneho turebe niba bisubiza bimwe mu bibazo twabajije. Adusomera byakozwe n'intumwa ibice 16 umurongo wa 31 kugeza kwa 34. Nanone hajyanye no kutwereka ibijyanye no kubatizwa. Byakozwe n'intumwa ibice 16 umurongo wa 31 kugeza kwa 34. Perezida Tofil niba afite Bible sinzi yajyaga yigira, yadusomera nawe Abefeso ibice 4 umurongo wa 5 kugeza kwa 6. Noneho nyuma King yaza kongera kudusomera ibyakozwe n'intumwa 14:3 kugeza kuri 5.
Byakozwe n'intumwa 31 kugeza kuri 34. Amasaha yagiye turihuta. King, urotwumva? Ego ndabumva. Okay. Allo? Yes, urimo Yes, urasoma. Oya, sorry nari nsohotse gato ariko ndagarutse. Dusomere. Niba Twarimo tuvuga ko ari byakozwe n'intumwa 16. 16. Reka amasome. Okay, hasome niba wahageze. 31 kugeza kuri 34. Byakozwe n'intumwa ibice 16 umurongo wa 31. Reka dusome. Aravuga ngo baramusubiza bati izera umwami Yesu urakira ubwawe n'abo mu rugo rwawe. Hera kuri 29 ngo twumve gatoya. Hera kuri 29. 29 atumira itabaza aturumbukira mu nzu ahinda umushyitsi yikubita imbere ya Pawulo na Sila maze arabasohokana arababaza ati batware nkwiriye gukora nte ngo nkire. Baramusubiza bati izera umwami Yesu urakira ubwawe n'abo mu rugo rwawe. Bamubwira ijambo ry'umwami Yesu n'abo mu rugo rwe bose. Nkomeze ngeze kuri kangahe? 34. 33. Mu gicuku cy'iryo joro arabajyana abuhagira ingoma aherako abatizanwa n'abe bose. Komeza. Arabazamura abajyana iwe arabagaburira yishimana cyane n'abo mu rugo rwe bose kuko yizeye Imana. Ongera dusomere Abefeso ibice 4:5 kugera kwa 6. Muhanotinga aho tumaze gusoma turahagaruka mu kantu. Abefeso ibice 4 umurongo wa 1 kugera kwa 6. Umurongo wa 5 kugera kwa 6. 5 kugera kwa hariho umwami umwe no kwizera kumwe n'umubatizo umwe. Hariho Imana imwe ariyo data wa twese udusumba twese uri hagati yacu twese kandi uturimo twese. Ongera usubiremo wa 5. Hariho umwami umwe no kwizera kumwe n'umubatizo umwe. Okay. Hariho Imana imwe. Ongera dusomere ibyakozwe n'intumwa 19:3 kugera kuri 5. Byakozwe n'intumwa 10 ibice 19. Yego. Umurongo wa 1 kugera kwa 5. Umurongo wa 3 kugera kwa 5. Wa 3 aravuga ngo arababaza ati mwabatijwe mu batizo ki? Baramusubiza bati umubatizo wa Yohana. Pawulo ati Yohana yabatije umubatizo wo kwihana abwira abantu kwizera uzaza hanyuma ye ari we Yesu. Babyumvise batyo babatizwa mu izina ry'umwami Yesu. Pawulo amaze kubarambikaho ibiganza umwuka wera abazaho bavuga izindi ndimi barahanura. Abakorinto ba mbere 12 ku murongo wa 13 naho dusoreye. Abakorinto ba mbere 12 na 13. Abakorinto ba mbere ibice 10 bingahe? 12 kugeza kuri 13. Ibice 10 umurongo ibice 12 umurongo wa 13. Sorry. Okay. Ibice 12. Kuko mu mwuka umwe twese arimwo twabatirijwe kuba umubiri umwe, naho twaba abayuda cyangwa abagiriki, naho twaba imbata cyangwa ab'umudendezo, kandi twese twujujwe umwuka umwe. Urakoze cyane. Ubwo nagira ngo mbihurize hamwe n'ibyo twavuze. Icya mbere twabonye nuko hagati yo kwizera Yesu Kristo no kubatizwa mu buryo bwa Bibiliya, nagira ngo dutandukanye the Bible way n'uburyo bwa denominations cyangwa se n'uburyo bw'idini n'uburyo. Twe hano turimo kugira ngo twige the Bible way. Mu buryo bwa Bibiliya nta yindi procedure, nta yindi process, nta yindi requirement ibamo hagati yo kwizera no kugira ngo umuntu abatizwe. Twabibonye muri Mariko ibice 16 avuga ngo abizera mu babatize. Niyo umuntu amaze kwizera aba ari qualified, afite ibisabwa byose kugira ngo abatizwe. Nta yindi
requirement Bibiliya ishyiramo kugira ngo umuntu aba yujuje ibyangombwa byo kubatizwa. Niba mwibuka ni nacyo twasubije ku kibazo kibaza ngo ni iki gikenewe kugira ngo umuntu abatizwe. Ku kibazo cya kabiri, what is the requirement, the only requirement kugira ngo umuntu abatizwe? Ikintu cyonyine gisabwa kugira ngo umuntu aba yemerewe kubatizwa ni ukwizera Yesu Kristo akaba akijijwe. Iyo amaze gukizwa aba yemerewe kubatizwa, nta yindi procedure ibamo. Ntago ubanza gukora discipleship kugira ngo umuntu abone kuba qualified yo kubatizwa. Umuntu wizeye Yesu Kristo aba agomba kubatizwa. Icyo nicyo nagira ngo ngire. Mwumvishije Paulo yari afunganye na Sila bari mu nzu y'imbohe, bararirimba, marayika araza arafungura avanaho imiryango. Ni context tutasomye ariko mushobora kubisoma. Acts 16. Arangije agiye kwiyica kubera ko yatekereza ko batorotse kubera ko yarabonye umuryango ufunguye. Paulo aramubwira ngo have wikwigirira nabi. Abonye ibibaye barimo araza apfukama imbere ngo ngire nte kugira ngo nkizwe ndonka agakiza, so that I may be saved. Niko yavuditse. Baramubwira ngo wizere Yesu Kristo. Arizera. Amaze kwizera ajyaniwe, babwiriza umuryango we, bombi barizera, we n'umuryango we. Muri icyo gicuku Bibiliya iri precise, in that night, muri uryo joro we yarizeye n'umuryango we urizera, bose Paulo na Sila bahise bababatiza. Shaka kuvuga ngo bari bafunze, ariko itorero ryari rihari ribasengera, bashoboraga kubaha orientation nk'uko mu ngubu tubigenza, kababwira ngo buno nubwo mwizeye rero kugira ngo mubatizwe nimugende mujye kwa kanaka, hariyo abandi bigishwa barimo barasenga, mujye kwa Filipo barabigishaho inyigisho, noneho nka nyuma y'icyumweru muzabe muri qualified kubatizwa. Ubundi dukurikije uko tubibona cyangwa twabivuze niko bakabaye barabigenjeje. Ariko Paulo muri izo nguma bamukubise, muri izo bamwuhagiye read yarangira nabuhagira abo muri nguma, immediately bakimara kwizera yahise babatizwa. Kubera ibi bintu byo gushyiramo izindi procedures hagati yo kwizera Yesu Kristo no kubatiza, ni nabyo bituma abakristo benshi babaho batanabatijwe. Kuko araza imbere akatura, yarangiza tukamusengera akatura akagenda, noneho akazajya kwiyandikisha muri process zo kugira ngo azigire imibatizo, imyaka igashira iyindi kazaza, akazagera aho ngaho ntabe interested cyangwa se akumva atanabonetse ngo yige inyigisho zo kubatizwa kandi atazize ntiyabatizwa, finally bikazanarangira n'umuntu atanabatijwe kandi yitwa ko yakijijwe. So I think ko jewe gushyiramo iyindi process, cyane cyane process ya discipleship hagati yo kwizera no kubatizwa, kugira ngo umuntu abe amaze gukizwa neza. Tekereza ko ibyo bintu bitari biblical, ntago biri mu buryo bwa Bibiliya, it's not the Bible. Iyo evaluation abantu bamwe bavuze, ni evaluation ushobora gukorera umuntu kugira ngo umenye ko akijijwe koko. Ese umuntu ukijijwe akatura, ukeneye gukomeza kumukorera iyindi evaluation kugira ngo uzamenye neza ko ibyo yamenye koko yabimenye neza? Igishoboka ni kimwe, ntiyigeze yizera at all, cyangwa se koko yizeye yakijijwe. Niba ibyo wamubwiye atabyumvishije, nk'uko mwavuze ngo hari igihe umuntu yizera kandi atumvishije neza ibyo yizeye. Niba wamubwirije ubutumwa ukaba ibyo wamubwiye atabyumvishije neza, ntabwo yakijijwe. Therefore niba atakijijwe ntukuri no kumubatiza. Niba kugira ngo abyumve neza biri musabe ko mwicara ukamwigisha, cya gihe wamwigishirije akumva neza agakiza icyo ari cyo, akizera, nibwo yakijijwe. Ntabwo rero twavuga ngo nyuma yo kubatizwa no kwizera, kubera yuko ariyo practice wenda hanshi iri, tuvuge ngo the Bible way ni uko umuntu nyuma yo ndimo ndastickinga kuri Bible way, ntabwo ndimo mvuga ku buryo bwacu. Ntabwo tuvuga yuko umuntu hagati yo kwizera tugomba gushyiramo ikindi kintu kugira ngo tumuhe qualification yo kubatizwa, kandi Bibiliya itugaragariza ko already wa muntu ari qualified so long as yizeye. Niba tumvishije ibyo wamubwiye ntabwo yizeye, niba yabyumvishije akaba yizeye yakijijwe, therefore agomba kubatizwa. Ahubwo noneho nkuko Claire yabivuze, nyuma yo kubatizwa akeneye kuba discipled, akeneyeho kwigishwa, ariko izo nyigisho ntabwo ari zo kumuqualifying umubatizo. Izo nyigisho ni izo kurushaho gutuma arushaho gusobanukirwa ibyo yizeye. Nkuko mwabivuze, hari ukurushaho guhishurirwa, hakabaho no gukizwa by'ukuri. Ibyo ni ibintu bibiri tugomba kumenya. Njyewe njya gukizwa mu mwaka wa 2005, if I remember well, not na gatandatu. Abantu baje gukoresha fundraising, y'ibyuma byo kugura ibyuma bya Rajepura, Senti n'ibindi. Umugabo araza kubita umudiho, ndishima, hangije barimo gutanga amafaranga, baravuga ati muze abantu bashaka kwakira Yesu. Nanjye ndagenda.
turangije turagenda. Hashize iminsi numva ibintu bambwiye nta nubwo bimakinga sense, nisubirira mu gaturika. Mu by'ukuri narakijijwe sinakijijwe, I don't know. Ntabwo umuntu yahagarara ngo abimenye kubera ko gukizwa bibera mu mutima. Sinacyo nshaka kuvugaho. Nshaka kuvuga yuko hari igihe umuntu ayoboka idini ariko ntakizwe, akaba yanaba no mu idini imyaka myinshi. Igihe azakirizwa akwiriye kuzabatizwa. Niba yarabatijwe muri cya gihe yari ataragira ubumenyi bwamuhesha agakiza, kuko hari ukurushaho guhishurirwa, hari no kugira ubumenyi kuri Kristo biguhesha agakiza. Iyo bya bindi bikeya wari uzi byari bihagije ngo biguhesha agakiza, njyewe ntekereza ko icyo gihe ko warabatijwe ntabwo wakongera kubatizwa. Ariko niba utari ukijijwe, wari ufite information ariko you did not receive Christ, you were not born again, ntugeze uvuka bwa kabiri, icyo gihe ibyo wakoze ko ari kwiyuhagira muri pisine. So umunsi wakijijwe noneho ukeneye kuzabatizwa. Hari abana bakizwa bakiri batoya, akizera Yesu rwose, akamuhamya, akamwatura, akamwakira mu buzima bwe, wenda akaba ari ibindi byinshi cyane adasobanukiwe akazabisobanukirwa nyuma. Ibyo ngibyo ntabwo byatuma azongera kubatizwa. Ariko hari n'abana babatizwa kubera ko imyaka yo kubatizwa nyine nk'uko Kingi bivuze yageze. Icyo gihe igihe azakirizwa azabatizwa kubera yuko azahamya none ibyo yizeye. So niko mbitekereza nkurikije ibyo twasomye. Mu Befeso badusomeye ngo hariho umubatizo umwe, hariho umwami umwe no kwizera kumwe n'umubatizo umwe. Byanze bikunze kubera yuko qualification yo kubatizwa ari ukwizera. Kuba kwizera ari kumwe, it makes sense ko no kubatizwa ari umubatizo umwe. Ikindi ntabwo umubatizo ari umuhango wo kwinjira mu idini, ntabwo ari umuhango wo kwinjira muri Assembly de Dieu cyangwa muri Restoration cyangwa muri Gatolika. Ni umuhango wo kwinjira muri Kristo. Niyo mpamvu nashyizeho kino cyanditswe cyo mu Bakorinto ba mbere ibice 12 umurongo wa 13 avuga ngo mu mwuka umwe nimo twese twabatirijwe kuba umubiri umwe. We are baptized into the body of Christ. We are immersed in the body of Christ. Twinjizwa mu mubiri wa Kristo. Nicyo twita kubatizwa. It's to deepen into. Tubatirizwa mu rupfu rwe, tukaba members of his body. Ntabwo rero kubatizwa ari umuhango ukwinjiza mu idini, ntabwo ari umuhango ukwinjiza muri church. Niyo mpamvu atari twebwe turegulatinga requirements zo kugira ngo umuntu abatizwe as if. Impamvu mbivuga twese hano ejo dushaka kuzashinga amadini, dufitemo bishop, dufitemo pasiteri, natwe tuba n'amadini tubamo dufitemo n'inshingano. Tugomba gutandukanya gukora ibintu the Bible way no gukora ibintu mu buryo bw'idini. Idini nta umubatizo wo kwinjiza mu idini ntabwo ari ukwinjiza muri Kristo. Kwinjira muri Kristo ugomba kuba wizeye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, ukamwakira mu mutima wawe, ukavuka ubwa kabiri. Hari ubumenyi bufite ugomba kugira ngo ube koko ukije. Iyo utabufite n'idini ryakwakira, it makes no sense. Icya kabiri, wizeye Yesu Kristo kwa gatandatu bakamara icyumweru bakwigisha. Niba cyagihe uwo mwizerega kwa gatandatu wari utarakizwa, wari utarasobanukirwa ibyaguhesha agakiza, ntabwo wabukijijwe. Icya nyuma twasomye mu byakozwe n'intumwa ibice 19:3 kugeza ku 5, impamvu navuze ni iyi: nuko kubatizwa kabiri birashoboka kubera ko tubibona muri Bibiliya. Hari igihe umuntu nkanjye nabatijwe kabiri. Bwa mbere nabatijwe mu Gatolika, bwa kabiri mbatirizwa mu barokore. Impamvu nabatijwe mu kabiri ni iyi: nuko umubatizo wa mbere naje gusanga utari muri Bibiliya, kuko nabatijwe mu by'ukuri ntarakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye. Ntabwo nari qualified yo kubatizwa. Ni ukuvuga ngo icyo gihe ni nk'uko mujya mwumva nk'umuntu, nk'uko wenda wafata nka Perezida Tofili ashaka nko gusezerana, noneho Tofili nka Perezida w'Igenation akaza kuma nka gucelebrating marriage yanjye. Iyo mariage nta gaciro yaba ifite kubera yuko Tofili ntabwo ari etat civile, ntafite ububasha bwo kunsezeranya imbere y'amategeko. So ibintu yakoze atari qualified nta kintu bimaze. So umuntu wabanje kubatizwa mbere yuko akizwa, ntabwo umubatizo uri qualified. Ibyo twabirebye twanabyemeranyijwe. Ariko noneho hari ukuba ukijijwe, wenda ukazagenda urushaho gukura, ibyo ngibyo birumvika. So nagira ngo rero tube clear icyo kintu cya evaluation rwose tukirengagiza. Nta evaluation ukeneye gukorera umuntu wakijijwe if you are sure ko akijijwe, kuko cyo nicyo cya mbere. If you are not sure ko akijijwe, mubwiriza akizwe. Ariko niba akijijwe, there is no further evaluation kugira ngo umuqualifying for baptism. Amaze kuba kwizera Kristo, ukaba udashoboye kumubatiza, uzamurangira ubishoboye umubwire utazajya hari ku cyumweru usabe pastor akubatize, cyangwa akubwira igihe bazabatirizwa uzagenda kubatiza. Ariko gushyira umuntu ku zindi conditions kugira ngo abe qualified kubatizwa, ntabwo mvuga ko ari icyaha, ariko ndavuga ko biri unbiblical. It is not the Bible way of doing things.
ari nayo mpamvu twaje kwiga iyi nyigisho. So numva ari ibyo bitekerezo nari mfite kuri iyi topiki. Niba hari undi muntu wumva hari ikindi kintu yakongeraho, perezida yasabye ijambo yacyongeraho, noneho tukagana ku musozo. Teofile. Yves, hari ikintu uvuze? Yes. Hari ikintu nuvuze ntemeye? Ngo Bibiliya hari aho yavuze kubatiza kabiri. Yego. Wabisomye he? Narimo mvuga kubatiza kabiri aho biba iyo umuntu yabatijwe atarakijijwe. Dufata urugero. Ariko hari aho wavuze yuko mwabyemewe muri Bibiliya. Twabisomye muri mu byakozwe n'intumwa ibice 19 umurongo wa 3 kugeza kwa 5. Hari abigishwa Pawulo. Reka masome kuko niho magaze. Niho ndareba. Arababaza ati reka mpasome. Arababaza ati mwabatijwe mu batizo ki? Baramusubiza bati umubatizo wa Yohana. Komeza. Tugaruke ku mubatizo wa Yohana no mubatizo w'amazi. Komeza kuko turi ndakomeza. Komeza ugere kuri 5. Mubatizo wa Yohana. Pawulo ati Yohana yabatije umubatizo wo kwihana ibyaha. Abwira abantu kwizera uzaza hanyuma ye. Ari we Yesu. Babyumvise batyo babatizwa mu izina ry'umwami Yesu. Pawulo amaze kubarambikaho ibiganza, umwuka wera abazaho, bavuga izindi ndimi barahanura. Impamvu nabivuze mbere yo kunsubiza, urumva Theo, navuze ko bajije aba bantu mu buzima bwabo babatijwe kabiri. Babatijwe mu mubatizo wa Yohana, babatizwa n'umubatizo wa Yesu. Pawulo yaraje asanga yarabatise mwabatijwe mu mubatizo ki? Ati twabatijwe mu mubatizo wa Yohana. Umubatizo wa Yohana ntabwo ari umubatizo uhamya kwizera Yesu Kristo. Wari umubatizo wo gutegurira inzira za Yesu, wari umubatizo wo kwizera uzaza hanyuma. Abaje hanyuma bakamwizera barabatijwe. So nari mbivuze yuko iyo umuntu yabatijwe atarakizwa, sibyo? Iyo umuntu yabatizwa atarakizwa, reka gatoya tukira. Umubatizo wa Yohana ni uwuhe? Umubatizo wa Yesu ni uwuhe? So Yohana yarabatizaga cyangwa ntabwo yabatizaga? Yarabatizaga. None se yabatizaga umubatizo wo gupfana na Yesu? Yari umubatizo wo kwihana ibyaha. Yes. None umubatizo wa Yesu Kristo ushushanya urupfu, gupfa, guhambwa no kuzukana na Kristo. Ntabwo twagiye mu bindi byanditswe ariko birahari. Kuko twahambanywe nawe mu mubatizo. Ibyo nibyo tutestifying. Aba bantu rero mu by'ukuri kigaragara, Pawulo yarabaje ati mwakiriye umwuka wera igihe mwatangiraga kwizera. Kuko they were supposed to be believers. Baramubwira ngo nta nubwo tuzi ko umwuka wera yaje. Mwabatije mu mubatizo ki? Ati twabatijwe kuko mwibuke ko icyanditswe umubatizo wa Yohana. Mu mwuka umwe nimo twese twabatirijwe kuba umubiri umwe, ari wo mubiri wa Kristo. So rero umuntu wese wizeye Yesu Kristo ababatijwe muri uwo mwuka umwe. Asanga mu by'ukuri ntago babatijwe kubera yuko ibi bya Yesu Kristo byo kubatizwa mu mubiri wa Yesu ntago bari babizi. Mu by'ukuri bari barigishijwe inyigisho za Yohana. Inyigisho za Yohana zari zo gutegurira kuza kwa Yesu. Shifaje ntibabikora. Niyo mpamvu navuze ngo umuntu wabaye yarabatijwe atarakijijwe, uwo mubatizo we nta shingiro ufite kuko yabatijwe atari qualified. Kandi aba qualified nuko yizeye Yesu Kristo. Ariko noneho umaze gukizwa ukamenya ko wabatijwe utarukijijwe, ushobora kubatizwa noneho by'ukuri. Nibyo nise kubatiza kabiri, ariko wenda bishobora no kutaba kubatiza kabiri kuko kwa mbere n'undi nta validity kuba gufite. Anyway, you can go on. Nagira ngo mbekiri. None se Yves, reka nkubaze gato. Iyo Pawulo ababaza bagasanga babatijwe, wareka Teofile akangiza? Tukiri aha ngaha, umubatizo w'amazi n'ubundi ntabwo ari Yesu wawuzanye, ni Yohana wawuzanye. Icyo bashakaga kuvuga hano nuko babatijwe mu mazi. Kandi ntabwo nibaza ko Pawulo yongeye yabafasha kongera akabasubiza mu mazi. Kuko hano nta nubwo nibaza ko Pawulo yongeye akabasubiza mu mazi. Okay. Nta n'ahantu na hamwe muri Bibiliya ndabona Pawulo yigeze abatiza abantu n'amazi ngo bafata bashyire mu mazi. Oya, yarabivuze ariko ntabwo ari benshi, ariko naguha urugero rumwe rwose, sibyo? Ariko ahubwo icyo ngiye ntekereza hano nuko babatijwe mu mwuka wera. Hano icyo babwiraga Pawulo ko yarababajije ati mwahawe umwuka wera mukimara kwizera. Ukuvuga ngo nyuma yo kwizera bagombaga kubatizwa.
kandi mu kubatizwa bagombaga guhabwa umwuka wera, ariko nta mwuka wera, ntabwo bari bageze buzura umwuka wera. Ahangaha nibaza ko hari buzemo ikijyanye no kubatizwa mu mazi no kubatizwa n'umwuka wera. ariko Tofili, Sinibaza ko Pawulo yabafasha kongera akabashyira mu mazi kandi. Tofili, numva dusubiye inyuma, icya mbere twabonye ko kubatizwa mu mwuka umuntu wese wizeye Yesu Kristo, Bibiliya ivuga ko mu mwuka umwe arimo twese twabatirijwe kuba mu mwuka. Nta yindi procedure. Ariko ibyo ntabwo twabigaragaje badushyira mu mazi. Ariko nta muntu ushobora kubatiza undi mu mwuka wera ngo tuvuge ngo Pawulo yabatije abantu mu mwuka, kubera ko Yohana yarabivuze, aravuga ngo dore uyu nguyu niwe ubasha kubatiza abantu mu mwuka n'umuriro. Ibyo ni Yesu ubyikorera iyo umuntu yizeye. Ntabwo rero Pawulo yavuga ngo yabatije umuntu kandi ngo tubyite ngo kwari kubatiza mu mwuka, kuko iyo turebye mu Bakorinto ba mbere igice cya 14, Pawulo avuga amazina, hari uwitwa Crispus, hari uwitwa Gayo. Abo ni amazina y'abantu Pawulo avuga we yibatirije. Ndatekereza ko ari mu mazi. Tugiye kuvuga yuko atari mu mazi, I don't see that in the Bible. Okay, ofete no muri Yohana barabivuga ibyo kubatizwa, bakavuga ngo cyakoze Yesu se wabatizaga, abigishwa be nibo babatije. Ariko tukiri hano kuri iki cyanditswe turi kugira, wenda reka bareke mukomeze, shaka indi nuza mbirebemo, indi version mbirebemo. Ariko kuri iki cyanditswe nibaza ko Pawulo yababwiraga ibijyanye no kubatizwa mu mwuka wera, atababwiraga ibijyanye no kubatizwa mu mazi, kuko hano yaranabavuze. Yohana yabatije umubatizo wo kwihana, abwira abantu kwizera uzaza hanyuma ye. Abwira abantu kwizera uzaza hanyuma ye. Uvuga ngo nawe mu kubabatiza kwe kwari kubabwira ibijyanye no kwihana ibyaha no kwizera uzaza nyuma ye. Nawe rero wari umubatizo wo kwihana ibyaha no kwizera. Ntabwo rero nibaza ko nyuma y'uyu mubatizo hari undi mubatizo Pawulo yari kongera akababatiza nanone ibyo kwizera. Kuko twabonye ko kwihana ari nako kubatizwa ari ikimenyetso cyo kwizera. None se ko Bibiliya ivuga ko yongera akababatiza, twebwe turabihakana dushingiye kuki? Kubera ko twumva biri logical. Reka twumve Ernest ashaka kuvuga. Icyo nshaka kuvuga, ndemeranye na Perezida Theophile, kuko hari umubatizo wabatijwe na Yohana ari wo w'amazi menshi, ariko igihe bari batarahabwa umwuka wera. Pawulo aho yageraga agasanga niwo mubatizo babatijwe, yababwiraga ko bidahagije, akabigisha kugeza igihe wasangaga bagiye no mu mwuka. Ndumva na Petero yarabikozeho, akabigisha ijambo ry'Imana, bakakira Kristo bundi bushyashya, bakabatizwa mu mwuka wera. Ariko ntabwo yabasubizaga mu mazi ngo agende ajye kubabatiza. Urumva, icyo ni icya mbere. Ariko hari n'ikindi, sinzi wenda iyo comment, ikindi ni ikibazo cyawe, comment yawe Ernest, comment yawe ntabwo iri kuriko. Pawulo aratubwira ngo ijambo, ariko utubwire nawe ahantu yabajyanye mu mazi akajya kubabatiza. Yabatizaga abatari barabatijwe bwa mbere mu batizo wa Yohana, ariko abantu yasangaga barabatijwe batarakira umwuka wera, yababwira ku mubatizo wundi w'umwuka wera. Umwuka wera ni uwuhe? Umwuka wera ni uwuhe? Hariho uwa mbere w'amazi usanzwe, hari n'uwundi wo kubatizwa mu mwuka wera. Ngira ngo warabibonye n'igihe cya Pentecote, ni ukuzura umwuka wera. Ibyo rero Ernest, kubera ko it's unfortunate ko tutagendanye muri steps ijyanye n'umwuka wera kuri step ya 5. Hariho icyanditswe twabonye tusobanura neza icyo kubatizwa mu mwuka in the proper sense bivuga. Kuko mu mwuka twabatirijwe kuba umubiri umwe, naho twaba abayuda cyangwa se abagiriki. Pawulo yarabajije ngo mwahawe umwuka wera igihe mwatangiraga kwizera. Twarabajije ngo mbese umuntu ahabwa umwuka wera ryari? Umuntu ahabwa umwuka wera yatangiye kwizera. So the second experience tubona mu byakozwe n'intumwa, yuko intumwa zuzuye umwuka wera, bose buzuzwa umwuka wera. Hari ababyita ko iri yari yo yitwa kubatizwa mu mwuka wera, bakavuga ko abantu batavuga mu ndimi ngo batabatijwe mu mwuka wera. Nyamara Bibiliya iravuga ngo twese nimo twabatirijwe kuba umubiri umwe. Ntabwo ushobora kwinjizwa mu mubiri
ntabwo ushobora kwakira Yesu Kristo ubwabyo utabiheshejwe n'umwuka wera. So kubatizwa ni iki? Ni ukwinjizwa. It is to deepen into, to be immersed into. None se waba warabatijwe mu batizo wo mu mwuka ute? Waba warinjije mu mubiri wa Kristo ute utarabatijwe mu mwuka? So iyo second experience, izo ni doctrine zindi. Umuntu ashobora kubyita kubatizwa mu mwuka wera, ashobora kwita kuzuzwa umwuka wera, hari ababyita ukuntu kwinshi gutandukanye, ariko Bibiliya ntabwo itubwira yuko iyo Pawulo avuga ngo mbatije umuntu ngo bishatse kuvuga ko batiza mu mwuka wera. Impamvu igaragara ihamya yuko mu byakozwe no mu bice 3:4 na 5 aho bavuga ngo Pawulo ngo bamaze kumva ibyo niko kubatizwa mu izina rya Yesu Kristo. Pawulo nta bubasha afite bwo kubatiza umuntu mu mwuka wera, kubera yuko ntabwo Pawulo ari we ubatiza mu mwuka wera. Bibiliya iratubwira ngo Yesu Kristo niwe wenyine ufite ububasha bwo kubatiza abantu mu mwuka wera. Ubu ni umubatizo ukorwa na Yesu. Iyo bavuze ngo Pawulo yarabatije, babishatse kuvuga yuko yafashe ya nkone abambe yafashe abari abigishwa akabashyira mu mazi akababatiza, umuntu akaba arabatijwe. Umubatizo wa Yohana yarawusobanuye nawe, asobanura ko yabatizaga ababaga bihannye bakareka ibyaha byabo, ariko ntabwo ari umubatizo tubatizwa muri Kristo. Muri Kristo ni uguhamya ngo jyewe nemeye gupfa nkahambwa, niko kwinjizwa mu mazi nkazukana na Kristo. Uwo mubatizo rero ntabwo bari bawuzi, niyo mpamvu noneho babatijwe by'ukuri. You can even say ko batari banakishijwe wenda. Noneho yasanze barabatijwe na Yohana, nawe arongera arababatiza bwa kabiri. Abangaba wibuka ko babivuze, Pawulo reka ngire ikintu nagira ngo nsobanurire Ernest kuri aka kantu gatoya. Reka nyine nkomereza aho ngaho Ernest ari kuvugura bikomereza rimwe. Babatijwe umubatizo wa Yohana, ariko ntabwo ari Yohana wababatije. Yes, exactly. Icyo nacyo tukigarukeho. Babatijwe umubatizo wa Yohana, ariko ntabwo ari Yohana wababatije. Icyo bitaga umubatizo wa Yohana ni umubatizo w'amazi. Oya, I don't agree. Yego. Ntabwo ari kubera impamvu nabyemera Sofire, uzi impamvu nabyemera nuko impamvu nabyemera ni ukubera ko muri biri hano batwereka muri hamwe twasomye muri Matayo 28 yavuga ngo mugende mubwirize amahanga yose, abazize mubabatize, sibyo? Muzababatize mu izina rya Data. Iyo umuntu abatijwe mu mubatizo wa Yesu, abatizwa mu izina rya Data wa twese, n'iry'Umwana n'iry'Umwuka wera. Aba bantu babatijwe mu izina rya Yesu. Ni ukuvuga ko umubatizo wa mbere ntabwo ari abatijwe mu izina rya Yesu. None se mu izina rya Yesu, erega kubatizwa mu izina rya Yesu ni ukwinjizwa muri iryo zina. It is being clothed with Christ. Kubatizwa muri iryo zina rya Yesu. Aba bantu babatijwe mu izina rya Yesu ari uko baje mbere. None se wambwira ute ko babatijwe umubatizo wo muri Matayo 28 umurongo wa 18 kugera kuri 20 kandi batarabatijwe mu izina rya Yesu gute? None se reka nkubaze Yves, reka nkubaze ikibazo. Umubatizo wo mu mazi tubatizwa mu rusengero ni umubatizo wa Yesu? Ni umubatizo wa Yesu, kuko nicyo kimenyetso kitugaragaza ko tubatijwe mu izina rya Yesu. Tubatizwa mu izina rya nde? Ntabwo Yesu yigeze abatirisha amazi Yves. Yesu ntabwo ushakira ahantu muri Bibiliya Yesu yaba yarabatirishije amazi. Na Yohana yarabivuze, aravuga ngo ngenda batirisha amazi, ariko uri hagati muri mwe cyangwa se uzaza nyuma yanjye azabatirisha umwuka wera n'umuriro. So ntabwo kubatizwa n'amazi ari umubatizo wa Nuza, ntabwo ari umubatizo wa Yesu. Umubatizo wa Yesu ni ukubatizwa n'umwuka. Reka nkubaze cyane mbaza nacyo. Reka nkubaze cyane. Iyo ngiye mu rusengero nkabatizwa kuri twavuga mu kanya, mba mbatijwe umubatizo wa Yohana cyangwa mba mbatijwe umubatizo wa Yesu? Uriya mubatizo twavuzeho, Bibiliya yavuze ko ari ikimenyetso cyo kwizera. Ikibazo cyanjye irimo kugicwepa. Reka nkubwire iki ngiki Yves, reka nkubwire iki ngiki. Impamvu bawitaga umubatizo wa Yohana ntabwo ari uko ari Yohana wari urimo urababatiza, nuko uwo mubatizo wazanywe na Yohana. Sibyo? Uwo mubatizo na hano nuza Pawulo arimo arabivuga ku bice bitatu. Arababaza ati mwabatijwe mu mubatizo ki? Barasubiza ati umubatizo wa Yohana. Pawulo ati Yohana yabatije umubatizo wo kwihana, abwira abantu kwizera uzaza hanyuma ye. Kandi umubatizo w'amazi ni umubatizo wo kwizera, wo guhamya ko twizeye. Niyo mpamvu numara kwizera uzabatizwa.
so ni ukuvuga ngo nyuma yo kwizera turabatizwa. ngaho nsubiza ikibazo cyane. Uriya mubatizo tubatizwa mu rusengero ni uwa Yohana cyangwa ni uwa Yesu? W'amazi Yego. iyo tubatijwe mu mazi, Yego, mu rusengero. umubatizo w'amazi ni uwa Yohana, ariko tubatizwa mu izina rya Data twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka, tubatizwa mu izina rya Yesu, ariko umubatizo w'amazi akaba ari uwa Yohana. Thank you. Okay, reka twumve. Umva nkubwire. Okay, sawa, nibabanze bavuge. Nibabanze bavuge turakomeza. I think we shall continue tomorrow. Twumve Tadeo narangiza narasoza nyifite mikoro nashaka kubaza ikibazo. Nawe yaburetse. Wenda mufashe. Reka turangize iki Ernest. Excuse me, reka turangize iki ngiki. Sibyo? Nihangane. Reka turangize iki turiho. Ndashaka kumva icyo abandi bavuga. Nashakaga kuvugaho cyane cyane kuri hano mu byakozwe mu 19 aho kudufasha. Icyo numva hano Paulo yakoze ni ugusobanura abantu nyine kuvuga ngo umubatizo wa Yohana sinzi yukurikiranye na yuko bo uburyo kibashakingaga ibintu bya Yesu Kristo ntabwo bagerezaga hahandi Yohana, ariko ntabwo bari barigeze bamenya ibya Yesu Kristo. Numva yuko icyo Paulo yakoze ni ukubabwiriza uyu Yesu Kristo, barizera. Mu kwizera gusa Imana itanga ikimenyetso cy'umwuka wera nko guhamya nk'intumwa yayo, ariko ntabwo numva yuko nemeranya yuko umubatizo tubatizwa mu rusengero tuba twizeye Yesu Kristo, kandi niwo mubatizo navuga Yesu Kristo yabwiye bariya bigisha be ngo nimugende abazizera mu babatize. Rero kuvuga ngo ni umubatizo w'umwuka wera n'umubatizo wo mu mazi menshi, ahubwo navuga umuntu wese iyo yizeye Yesu Kristo ababatizwe, kandi Imana igatura muri we mu buryo bw'umwuka wera. Wenda tugenda tubona ingero zimwe na zimwe muri Bibiliya nk'aho habagaho ibyo bimenyetso by'umwuka wera, ntabwo bivuze yuko natwe iyo twizeye uwo mwuka wera aba ahari. Navuga kubatizwa kwa niyo nizeye Yesu Kristo already mbatizwe muri mwuka wera azagatura muri njye, ntabwo habaho kubatizwa mu mazi menshi rero nyuma hazabeho kubatizwa mu mwuka wera. Numva ku ruhande rumwe ndemeranya ku buryo ki Eve yadufashaga kudusobanurira, ariko wenda ikitagaragara neza hano kuba barizeye Paulo akabarambikaho ibiganza, wenda ntabwo biri clear yuko batureka yuko yabajyanye mu mazi menshi. Gusa icyo mbona ni uko basobanukiwe ubutumwa bwiza, bizera iryo zina Yesu Kristo, baramwizera nk'umwami n'umukiza wabo. Wenda ntabwo batugaragariza neza cyane iyo usomye ku murongo wa 4 n'uwa 5 ko yahise bajyana mu mazi menshi, ahubwo habayeho ikimenyetso cyane cyane cyo guhamya yuko this is a messenger of God, nk'uko tubona intumwa by'umwihariko. Ubwo ibi tubona nk'igihe Petero yajyaga kwa Korneliyo arababwiriza, arangije Imana itanga nanone izo manifestation ziri outward abandi bashobora kureba, ariko ari mu buryo bwo guhamya cyane cyane cyari ikimenyetso kugira ngo bifashe abayuda cyane cyane. Tubona ko yasubirayo mu gihe bamubazaga uko byagenze cyane bijyanye na ya mihango yabo, yahise ababwira yuko ni gute nari kubura kubabatiza ko Imana yabihamije itanga umwuka wera, ariko byari kugira ngo bifashe aba bantu cyane cyane kugira ngo bemere yuko ibi Paulo yakoze, Petero yakoze ni ibintu by'ukuri kandi ni ibintu Imana ishigikiye, cyane cyane bijyanye n'uburyo ki batari babyumva yuko ubutumwa bwiza bugeneye abizera. Ariko nanone ku rundi ruhande kubatizwa byatangagwa nk'ikimenyetso, uzabibona ahenshi cyane muri New Territory iyo batangiraga kubwiriza ubutumwa bwiza ahantu hashyashya, akenshi niho tubona ibyo bimenyetso by'umwuka wera kugira ngo bifashe ari kuri guhamya izi ntumwa yuko aba ni abantu koko umwami yasigiye ubutware n'ubushobozi bwo kugira ngo bakomeze mu nyigisho nyine, bafite ubutware mu bijyanye no gutanga inyigisho za Yesu Kristo kugira ngo bifashe ari abo bumva bizere, ariko
ntabwo ari ukuvuga ngo yuko babatizwaga ni ukubatizwa bwa kabiri mu mwuka wera, ngo iyo umuntu amaze kubatizwa nkeneye kubatizwa mu mwuka wera. Sinzi niba byumvikanye. utasubije barabajije. Thank you for your input. Ibyo byo kirumvikana ku bijyanye no kubatizwa mu mwuka wera. Muri ibi byakozwe n'intumwa igice 19 umurongo wa 3 kugeza ku wa 5 bigaragaza ko Pawulo yaje agasanga abantu hari ukuntu babatijwe, ndetse baravuga ngo babatijwe umubatizo ki, baramubwira ngo ni uwa Yohana. Bibiliya itubwira ko yabasobanuriye ko umubatizo wa Yohana warebaga ibijyanye no kwihana ibyaha no kwizera wari kuzaza nyuma yiwe. Yego. Bamaze kumva ibyo ngo niko kubatizwa mu izina rya Yesu. Ese ariko Pawulo icyo nabazaga, umubatizo wa Yohana n'umubatizo wo mu izina rya Yesu bitandukaniye he? Kuko batubwira umubatizo wa Yohana ni uyu nguyu tubatizwa mu mazi mu rusengero. Ese iyo tubatijwe mu rusengero umuntu wizeye tuba tumubatije umubatizo wa Yohana cyangwa tuba tumubatije mu izina rya Yesu? Tuba tumubatiza mu izina rya Yesu Kristo, kuko hano ni nabyo tubona Pawulo yakoze, kuko bavuze yuko reka nsome mu Bibiliya yanjye, haravuga and Paul said, John baptized with you a baptism of repentance, telling the people to believe in the one who was to come after him, that is Jesus. On hearing this, they were baptized in the name of the Lord Jesus Christ. Nyine bahita babatizwa. Wenda sinzi iki bari wavuga yuko mbere ni nkaho batari barizeye, kuko bari kwizera ibya Yohana ntabwo bivuze ko bari barizeye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wabo. Nibaza ko hano ni nabyo Pawulo yari arimo gukora, kubabwiriza rero ubutumwa bwiza, babwira Yesu Kristo nubwo hari ibyo bumvaga, ariko rero babwira uyu mwenyewe yuko ari we bakwiye kwiringira no kwizera. Okay. Ndamukunda. Thank you Tadea. Okay, murakoze. Yewe ndumva nabo twirebye ko turasinze yarimo arabivuga. Uko Bibiliya iri kuvuga, ndibaza nta mpamvu yo kuturi kugira cyane. Bibiliya irabivuga neza. Bahise buzura umwuka wera. Ahubwo ivuga ko yabanje arabatiza. Bana 14 aranditse ngo Yohana babyumvise batyo gatatu arabaza baramusubiza batumuza wa Yohana. Yohana yabatije bazo kuyana, abwira abantu uzaza hanyuma wese. Babyumvise batyo babatizwa mu izina rya Yesu. Ni ikintu cyumvikana. Network rero turi ku logique cyane. Network ni mukwanga. Ngo turi muri logique kurusha babatijwe mu izina rya Yesu Kristo. Nyuma yo kubatiza Okay. So waza kwandika muri commentaire ndumva birimo biracika kugira ngo tutica na YouTube, ariko ndumva babyumvikanye barimo uvuga yuko bwa mbere batari babatijwe mu izina rya Yesu, noneho bwa kabiri bakabatizwa mu izina rya Yesu. Hari abantu babiri bazamuye, ari Edison noneho twumva Ernest. Ndumva noneho niturangiza turaba tugeze ku musozo. Twatinze cyane kubera ko hajemo impaka nyinshi, ariko nabyo ni ngombwa rimwe na rimwe. Murakoze. Nashaka kugaruka ku kintu wavuze ngo umubatizo w'umwuka wera n'umubatizo w'amazi. Iyo impamvu hano umubatizo yavugaga ati yewe umubatizo wanjye ni uwo kwihana ibyaha, undi azaza ababatize umubatizo w'umwuka. Umubatizo w'umwuka nk'uko turatsinze yarikorinze muri unity yabanje, ni ukubatirizwa twese twabatijwe mu mwuka umwe, tuhinduka bamwe, tuba bamwe n'itorero. Ibyo rero ari ibyo ngibyo dushatse kuvuga,
twaba tuvuze yuko abantu bataravuga muri za ndimi nk'uko bamwe twabivugaga bo badafite umwuka wera kandi barawufite. Iyo umuntu yakiriye Kristo aba afite umwuka wera. Rero kubatizwa mu mwuka sinzi icyo bashaka kuvuga. Kubatizwa mu mwuka ni ukwakira Kristo, niwe twahurijwemo. Hanyuma kubatizwa, umubatizo wa Yohana umubatiza ni umubatizo wo kwihana ibyaha. Rero ku bwanjye ibintu turatsinze harimo kuvuga rwose ni Bibiliya, ni ibya Bibiliya, ntabwo ari logique nk'uko Innocent abivuga. Akoze Edison, niba nta muntu tuniganye ijambo igihe nashaka kubaza ikibazo. Yego vuba vuba dusoze. Nakiriye Kristo 1997 nibwo Kristo yahinduye ubuzima bwanjye, ndamwakira numva ndahindutse, ariko nabatijwe mbere yaho. Ubwo mwangira inama yo gushaka pasiteri nkajya mu mazi nkabatizwa? Ntabwo numva ikibazo cyawe. Wabatijwe utarakizwa? Nakiriye Kristo 1997 nibwo napfukamye nakira Kristo, ahindura ubuzima bwanjye, ndahumuka ku maso, ntangira urugendo rwa gikristo. Ariko mbere narabatijwe, ubwo nabatijwe mbere yaho. Wabatijwe utarakizwa, ukurikiza icyo biri kubwira n'ibyo ari umubatizo. Ubwo dushake pasiteri. Ibyo gushaka pasiteri ni ubivuze, ariko niba warabatijwe utarakizwa ntabwo wabatijwe utarakizwa. Wahamyaga se, wahamyaga iki? Njyewe niko mbyitekereza, ariko kubera ko tuzakomeza bene data, murabizi kuwa gatanu n'uyu munsi, kuwa gatandatu turakomeza no ku cyumweru. Ejo tuzakomereza aho dusoreje. I know everyone yakagombye kugira icyo avuga, wenda usibye perezida ari budutanga igitekerezo cya nyuma akanadusengera, ariko I wish ko twasoreza ahangaha kugira ngo ko twatwisha amasaha cyane, kugira ngo ejo tuzabone undi mwanya. Biraduha wenda n'ubundi buryo bwo kongera gusoma neza, kugira ngo murabona ko kuri Bible study yacu tugeze ku musozo wa page ya nyuma, hasigayeho ikibazo kimwe, noneho tukazasoza ejo. So perezida wafata ijambo, noneho ukaza no kudusengera usoza. Namara gusenga nubwo abantu baza gushyiraho kamera tugasuzanyaho gakeya, noneho tukagenda. Okay, urakoze. Ntabwo ari ikibazo ngiye kubaza, ahubwo cyari igitekerezo nari ngiye gutanga. Wenda ntabwo nabaye convaincre neza kuri iki kibazo, kubera yuko ahantu ubundi twasomaga mu byakozwe n'intumwa, Pawulo yasobanuye umubatizo wa Yohana icyo uvuga, avuga ngo mwabatijwe umubatizo ki? Baramusubiza ati umubatizo wa Yohana. Pawulo niwe ugiye gusobanura umubatizo wa Yohana ku murongo wa 4, avuga ati Pawulo ati Yohana yabatije umubatizo wo kwihana, abwira abantu kwizera uzaza hanyuma we ari we Yesu. Kandi hariya twari twabonye ko bavugaga ati nibamara nyine kwizera muzababatiza. Kandi uyu mubatizo wa Yohana ubwiraga abantu ibyo kwihana ibyaha no kwizera. Icyifuzo cyanjye rero ntabwo naringiye kubaza ikibazo, ahubwo naringiye kuvuga ni wenda niba bishoboka tukazagaruka kuri iki kintu, cyangwa wenda ejo tujya gutangira Bible study, cyangwa abandi bakaza kugenda bakabitekerezaho bakaduha indi, cyangwa wenda niba ari njye gihe utabyumva bazayimpe ku giti cyanjye, kuko numvaga umubatizo wo kwihana ibyaha no kwizera niwo mubatizo tubatiza mu rusengero. Kandi uyu mubatizo w'amazi wenda ntabwo mbizi, ariko ntabwo nigeze mbona aho Yesu yigeze awubatiza. Kandi Yohana yavuze ko Yesu azabatirisha abantu umwuka wera n'umuriro. So ubwo ngiye numvaga kutubatirisha umwuka wera niwo mubatizo wa Yesu. Hanyuma ibi by'amazi ni ikimenyetso cyo kwizera, uyu wari waje ari umubatizo wa Yohana. Wenda umuntu wumva bifiteho nuza, niba abandi nta kibazo babifiteho, wenda wazambwira tubivugane mu gikari, ushobora kubyumva kurushaho, wenda ntawamenya. So murakoze, ndumva ari icyo navugaho Theophile, wenda mbere yo kugenda ikindi twenda twazarebaho nanone kwihana ni iki, kuko nanone dukwiye kumva kwihana nabyo byari byo, kuko
ubwanjye nibaza tumaze kumenya ikimenyesho igisobanuro cyo kwihana nabyo bizadufasha kuko kwihana hari aho twabirebye bibanza twasanze ari ukwatuza akanwa ukizeza umutima bibiliya iravuga ngo niba tuzakaza ukizeza umutima uzakizwa. Wizera iki? What is the objective of faith? mwanyemerera tukazakomeza ejo ko dufite amateraniro Saturday na Sunday kuko abantu barimo gukomeza kugenda urusigane twari 14 bishobotse sorry ko kubaca mu ijambo ariko nagira ngo bibe opportunity kubera ko we are challenged all of us tugende dusome ibyanditswe maybe twongere dutekereze umwuka wera tuyobore wenda ejo twakaza dufitemo insight niba bishoboka perezida wa dusengera noneho tugasoza byaba byiza kurushaho kugira ngo twe kuba badeni ku bantu kandi amasaha yagiye hari abafite izindi commitments. Okay, sawa reka dusenge dusoze. Mana yacu turagushimye uri umubyeyi wacu uri umuremyi wacu uri byose byacu ni wowe kubaho kwacu ni wowe byiringiro byacu ni wowe twizera muri wowe niho ubuzima bwacu buri ku ijambo rya ruvuga ngo tuzinjira muri wowe kandi ni naho tuzasohokera kandi tuzatura hagutse muri wowe haragutse kandi ijambo rya riravuga ngo hagarara mu itangira ry'ikintu ukareba mu iherezo ryacyo bivuga ko ibyacu byose biri konsantere muri wowe. Rero turabigushimira kubw'ibyo byose ko ari wowe ubuzima bwacu ari wowe byacu byose. Turagushimira uyu mwanya mwiza waduhaye wo kwiga ijambo ryawe komeza utwungura ubwenge kugira ngo turusheho kubisobanukirwa atari kugira ngo twongere ubumenyi ahubwo ari kugira ngo gusa ahubwo ari kugira ngo turusheho guhinduka muri twebwe ndetse n'ubutumwa bwiza twigisha burushaho kugenda ari ubw'ukuri kandi bwuzuye buhamye. Wakoze ku bwa buri muntu wese wabashishije kuboneka muri uyu mwanya wa Bible Study no ku byo yakiriye ubikomeze muri we ntumere nka za mbuto zatewe ku kara cyangwa zatewe mu mahwa ahubwo bugende bumere nk'ubwatewe mu butaka bwiza urushaho kwera imbuto nyinshi ku buryo n'abandi bazazisaruraho bazazisoromaho nabo zikagira icyo zibamarira mu buzima bwabo. Kandi nk'uko Yakobo yavuze ngo tujye twumva iby'ijoro ryo jambo atari ugupfa kuryumva gusa twishuka natwe turifuza kugira ngo rirusheho kuduhindura kandi rikomere muri twe rishinga imizi ridukuze tugeze ku kigero gishyitse aricyo cya Kristo. Rero turagushimiye ku bwa byose turagushimiye ku bwa buri muntu wese watanze inputi kugira ngo turusheho gusobanukirwa turagushimira ku bw'umuyobozi wari uyoboye turagushimira ku byabaye byose neza yawe n'ubuntu bwawe nibikomeze bibane natwe komeze utuyobore mu kuri kose turusheho kukumenya turusheho kugusobanukirwa turusheho no kuguhishurira uko bwije nuko bukeye bane na buri muntu wese kandi ahari ukomeze kumurinda uburinzi bwawe Mana umubeho no muri ibi bihe turimo ubare ukomeza kuducira inzira wowe duketezeho ubukiriro ubuhungiro niwe twizeyeho kuri umurengezi wacu kandi ni wowe wahosha byose. Kristo ukiri ku isi wagendanye n'abigishwa bawe inshuro nyinshi kandi wagiye uhosha imiyaga wagiye ubakiza indwara ibibazo wabaye igisubizo cyabo mu buzima bwose wari uri kumwe nabo ko niko natwe duhora twizera iminsi yose kuri igisubizo cy'ubuzima bwacu kuko tugufite muri twebwe. Rero komeze kubana na buri muntu wese aho afite ikibazo umubera igisubizo aho ababaye bari wowe ugira icyo umumarira kandi icyo akeneye uba ari wowe ukimuha uko bwije n'uko bukeye tubisenze mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen amen.